yeah my people murakoze murakoze cyane turi kumwe uyu munsi rero nk'uko mubibona turi live iri gatanu ku itariki cumi na gatandatu gashyantare ukwezi kwanjye my people murahari cyangwa murahari turimo turavuga ku mateka ku mateka y'ukuntu kaga yatangiye kwivamo yatangiye kuvuga uruhare rwe nkuko nari naramugiriye inama yo kwirega no kuvuga uruhare rwe n'uruhare rw'abamata ibihugu ndabashyiramo akavidewo hashize imyaka cumi n'itatu cumi n'ine mubwiye ku mugaragaro kuri televiziyo ntinyamara rero tanga ubuhamya yarabyihoreye noneho uyu munsi yatangiye gutanga ubuhamya nukuvuga ngo ariko se ngo twumuvuga ngo twebwe dusahora twebwe tujya kwiba muri congo ngo haba bout bariya tuba tubishyiriye ngo teravive yavuzemo na teravive yewe sefinisefin ibaza umuntu ugezeho kuva ngo teravive ariko mpande ye ibyebye byarangiye mabi rero turi kumwe murakaza neza muri amahoro n'umunezero niyo gahunda ya UNI ahasigaye tukabombarida mu mahoro no mu munezero ukuri gusa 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 kubera iki mayipipo kubera ko turabanabimana tugendera mu biganza by'uwiteka tubombarida dutsindisha ukuri gusa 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 mayipipo murahari cyangwa murahari turikumwe mai pipo mukomere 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 cyane eeeeh turi kumwe turi kumwe mukomere mukomere cyane rero uyu munsi nahisemo gusubira mu mateka gusubira mu mateka kugira ngo mubyibonere ko hashize imyaka n'imyaka n'imyaka tugerageza kuvuga tugerageza gutamaza no kuvuga ibiriho kugira ngo bikire rero uyu munsi inkuru igezweho muri canada babadata we inkuru igezweho muri canada ni ukuntu ni ukuntu uyu mujene sinzi niba ari we sinzi niba iyi foto ari byo koko ari we nyawe wa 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 iyi foto nyine ari we ari uwo musore bavuze ngo witwa erinda tuje yafashwe wakoreraga arasi emupi muri kanada nuko noneho rero akaba yafashwe ariko rero ni ifoto yatangajwe ni ngabo muri kubona bayitangaje nuko rero amu donke yafashwe ngo arimo yinjira muri rekodi za polisi arimo akorera kagame isitani rero ndavuga nti arashaka kuzana komporutoma z'abanyamurenge muri kanada ari bo baba barabaye mu gihugu igihugu cyabakiriye kikabafata neza kikabaha ubwene gihugu hanyuma barangiza hashira imyaka n'imyaka bakagi bitereyinga bakagikorera tirayizo bagaca inyuma bakagenda gukorabora na criminal dictatorship ya kagamisitani ibyo ni ibiki iyo ni iyihe ngengabitekerezo ituma umwana waje muri canada afite imyaka cumi n'ine imyaka cumi n'ine akaba ku myaka mirongo itatu n'itandatu akagera amahirwe yo kugera mu gipolisi cya canada kandi ntago ari igipolisi eh, ni gipolisi kubaba muri canada muzi difference gati a RCMP, GRC, na polisi sanswe, yini polisi federal. donke polisi yo kuri revo y'igihugu cyose hanyuma agafatwa ngo ku myaka mirongo itatu n'itandatu arimo akorera igihugu cy'u rwanda kandi bavuze ko niba ari uyu nguyu erinda tuje ufite n'irindi zina eri niba ari ebagirishya rugege andi mazina nk'ayo ngayo bavuze ko ashobora kuba yaravukiye muri uganda ibaze umuntu utaranavukiye no muri urwo rwanda ariko yavukiye muri uganda abaye muri Canada kuva afite imyaka cumi n'ine ariko afashwe ku myaka mirongo itatu n'itandatu arimo anekera kagame muri kanada ibyo ni ibiki ibyo ni ibiki ni aho ngaho rero bigeze ubundi rero tukabona iyi nkuru iyi nkuru y'uyu musore birukanye uyu musore birukanye aho nahoze mvuga nti ntago tuzibagirwa ko kagame batumye umukinnyi ava muri reyo siporo sirivipure gikundiro gikundiro reyo siporo yacu ikipe y'imana gikundiro hanyuma akajya gukinira kiyovu akajya gukinira kiyovu kubera ubucakara mu mutwe n'ubutindi ku mutima bw'abantu bo muri kagame badashobora no kureka ngo umuntu amanifesite mu mahoro nta muntu ahohoteye ariko nyamara abantu bita abanyamurenge muri congo bakaba batekereza ko ngo bashobora ngo kudefanda ngo uburenganzira bwabo no kudefandaduro zabo bafashe imbunda bahagurutse bagafata imbunda bakadefanda droi zabo muri kongo ibyo ni ibiki ni gute abanyarwanda bashobora kwibwira ko umukongore adashobora no gukora geste pacifike mu mahoro mu rwanda ngo bamuhe amahoro base mm, kandi ofisiyeruma birirwa bahakana ko bari mu ntambara muri congo umukongore akoze geste pacifike mu rwanda baramwirukanye urumva se baramwirukanye bamwirukanye ku kazi bamwirukanye mu gihugu atashye iwabo yigiriye gukina kiyovu hanyuma nta n'isoni mu kumva ngo abanyamurenge pepe porite ikibazo baba bafite muri muri congo ngo bazagenda ngo hanyuma nyine ngo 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 bafate imbunda ngo barimo ngo bararekarama ngo uburenganzira bwabo ubwo ni ubuhe burenganzira bwabo bwo bwatuma bafata imbunda bemerewe gufata imbunda rero tugomba gukora mobirizasiyo ya hatari mayipipo kuko nk'uko mubibona abantu benshi bari puriyokipayidi ngo ukireyini ngo palestine ngo ibi ariko kongo irimo iraba disitoroyidi kandi ntimurebe ukuntu abarabuboke bye afurika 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 iyo ariyo ya ruguru yose ni okipasiyo arabe ariko abantu bagakomeza bari muri konflikti hariya ngo muri israel na palestine nibabona ko afurika iri kuba disitoroidi ko kongo ari umutima wa afurika uri kuba disitoroidi katasitorofa iri kuba muri kongo iraruta kure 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 cyane ibibazo bya byo muri za palestine na he hose rero twebwe nk'abanyafurika twagombye kwipirokwipa fasiti endi ibi bibazo byacu byo muri congo hanyuma nyine nibyo bizakemura ibibazo bya afurika aho guhora turi disitiragitedi mu bindi nimurebe ukuntu congo iri kuba disitiroyidi n'ukuntu abantu baho bakennye kandi aribo begisitiragitingi ibi byose ari bo ma modoka y'ango vuwatire elegitirike n'ibiki n'ibiki byose byose ni ibintu biva muri minirozi zo muri congo abakongore nibo bapfa abanyafurika nibo bapfa nibo basahurwa bamaze gutakaza de de demiriyoni reba abana ba Afurika ukuntu babayeho nabi cyane kandi ubu bukire bwabo bwari kuzabafasha rero ibi bintu bigomba guhagarara kumva rero ko abacakara abacakara b'iwacu abacakara b'iwacu muri kagamisitani rwanda wo batuma abanyafurika bene wacu babayeho mu bucakara abana ba afrika basafaringa bigeze ahangaha ngaha vurema ni umurage mur, mubi cyane ni mabi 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 babi cyane bigomba guhagarara tugomba kubyamagana abakongore bari muri resistance bagomba gufashwa hano hanze tukabakorera sansibilizasiyo no mobilizasiyo n'abanyamerika bakareka kwitambika muri koze yabo nuko kongo ikabaho bakabasha guprofita y'ubukire bwabo na esheshe zabo barabimerita ni abantu bafite umutima wa kimuntu ureka abanyarwanda bigize inyamaswa bigize inyamaswa bagatuma abanyafurika bene wabo babaho mu bucakara bigeze ahangaha hanyuma kandi ukabona ko kaga yagiye mu barabu yagiye mu bahehe hehe hose arimo araba umucakara umucakarababatse ibihugu arimo aracuruza abandi banyafurika ubundi ukamubona yemeye amafaranga ngo barimo baramwishyura ngo aha haha ngo zakira impunzi kandi murebe ibishitane ari gukora abaturanyi hari gutuma baba impunzi eh, kurushaho ibi bintu rero my people bigomba guhagarara bigomba guhagarara rero murakoze cyane abantu bose muri muri resistance muri muri eh, m -m -m mushaka ko ibintu bihinduka muzafasha n'abakongore eh, gukora resistance yabo murakoze cyane reba ukuntu bahaye imbunda aba kujya kwica no gusahura muri congo izi mbunda ni imbunda zemerewe ubundi gucuruzwa ku ma leta gusa ntabwo ushobora gusobanura ukuntu umutwe w'abaroberi nk'abariya bita m23 bayifite kuba bafite imbunda nk’izi ngizi ngo zihanure indege na za drone ni ibyerekana ko bafashijwe n'u rwanda u rwanda ruhora rwivamo ruhora rwivamo mbega muri muri ko udefanda aba baroberi rukagira ngo abantu ntibazabibona ibi bintu rero my people bigomba bigomba guhagarara rero igitangaje cyane ni ukubona uyu munsi uwitwa kagame isitani yivuyemo yatangiye gutanga ubuhamya ariko kuvuga nyine ukuntu bamufashije n'ukuntu abo bandi bandi nabo uyu munsi bafite uruhare dore ahangaha hahandi muri polandi yagiye barimo baracyagura imbunda y'amafaranga yose babahaye ngo bazakire impunzi barimo barayagura imbunda undi mujene rero robert patrick fatiga kwerere hari ibyo yatangaje avuga ati abana b'abanyarwanda bashiriye muri congo barimo barapfa mu gihe umuhungu wa kagame we mu munsi yibera muri pati yibera muri pati gusa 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 rero iyi niyo videwani nashakaga kubereka y'ukuntu kagame isitani nonaho agezeho atwibwirira atwibwirira atanga mbega asa nk'umuntu ukomfesa asa nk'umuntu ukomfesa hanyuma rero abatazi videwo nari naramugiriye inama hashize imyaka n'imyaka nari naramugiriye inama muri interiviyu nakoze irandani kuri vogisi afurika mubwira ko yagombye gutanga ubuhamya mbwira n'abantu nkora komantere ku byerekeye mapingi ripoti abatari barayibonye rero reka nongere mberekeho agace gatoya kuko twerekanye videwo yose mu gifaransa rero hano ndabereka agace gatoya gusa kugira ngo mubyirebere imyaka yose tumaze tuvuga nge maze imyaka myinshi cyane aha ni kuri sorti y'igitabo cyanjye cyambere sorti y'igitabo cyanjye cyambere nari ndimo nkora interview ndi gupromoting igitabo cyanjye cyambere nuko bambaza kuri politike nyarwanda nuko icyo gihe mapping report yari yasohotse mbabwira icyo ntekereza icyo rero ikigaragara muri ibi ngibi niuko iyo umuntu avuze ukuri iyo umuntu avuza ukuri ukuri ni gusaza ukuri guhora kuriho ukuri kuzahoraho niyo mpamvu ari so impotant kuvuga ukuri kugira ngo ntituzanapfa amavidewo tuzaba twara ko ukuri bizagume abantu bakibya apurishiyetingi reka rero mbere kagapariki gatoya kuri iyo videwo aho nari narabwiye kagame ko igomba gutanga ubuhamya mbere yuko nawe bamuhanura ko yagombye kutwihera ubuhamya bw'ibyo bakoze byose rero biri mu gifaransa videwo yangira iri mu gifaransa niriya videwo ya kagame isitani turi bubereke nabwo iri mu cyongereza sinzi ubwo niba ndi bwisemure hanyuma nawe nkamusemure mu kinyarwanda kuko kamemuye ni muri pariti y'ikinyarwanda murabyumva mutemayepfo Ok. Bonsoir à tous. Je vous le disais donc en titre. C'est aujourd'hui qu'a été publié le rapport controversé de l'ONU sur les crimes commis en République démocratique du Congo sur la période 1993-2003. Un texte dont les conclusions provoquaient la colère de Kigali. Et pour cause, le rapport évoque un possible génocide pour qualifier les massacres commis à cette époque par l'armée patriotique rwandaise de Paul Kagame. uyu munyamakuru rero ukuntu igitangaje ari n'ukuntu uyu munyamakuru yari umukongore uyu munyamakuru twari turimo dukorana interview yari umukongore atangiye avuga ati raporo ya mapping riporti yatangajwe ati rero muri iyi raporo gitangaje cyane ni ukubona ko banavuze ko igisirikare cya kagame igisirikare cya kagame mu rwanda nacyo cyakoze jenoside muri kongo ati iyi raporo ya mapping riporti ir esipoza ibyaha amahano uh, abasirikare ba kagame abasirikare b'u rwanda bakoze muri kongo sur les Hutus qui avaient trouvé refuge à l'est de la RDC suite à la reprise du pouvoir au Rwanda par le Fonds patriotique rwandais. Également dénoncé avec virulence par l'Ouganda, lui aussi mis en cause dans ce document. Toutes ces révélations ont menacé la participation des troupes ougandaises et rwandaises dans les différentes opérations que l'ONU mène au Soudan ou en Somalie, une participation qui pourra dès lors sérieusement être remise en question. ati kandi u rwanda na uganda batanze abasirikare ngo bagende ngo mu bikorwa by'amahoro muri sudani no muri Somalia ati rero kuba noneho hari raporo ya onu isohotse ivuga ko abanyarwanda n'abagande ari abakrimineri bizatuma abantu batangira kwibaza impamvu abanyarwanda n'abagande ingabo zabo ziri no muri onu Et concernant ce rapport et la situation des crimes qui ont également touché des Congolais à l'est de la RDC, écoutons Lambert Mende Omalanga, le ministre congolais de la Communication et des Médias, qui avait donné son sentiment quelques semaines avant la publication de ce rapport de l'ONU. La RDC, depuis que...

qui ont éclaté dans la région des Grands Lacs. Nous souhaitons connaître la vérité. Nous sommes assez déçus de l'indifférence. dont on a toujours fait montre à l'égard des victimes congolaises de ces guerres. On parle beaucoup de victimes étrangères, on parle de ressortissants de pays voisins.

guerre qui se compte par millions et pour parler en profondeur de la publication de ce rapport objet de toutes les polémiques je vous propose de voir et d'écouter l'entretien que nous avons réalisé cet après- midi avec une militante pour la paix elle-même rescapée du génocide contre les Tutsis. elle s'appelle Louise Ouachou. Wachu, bonjour, vous êtes écrivaine, vous êtes présidente de l'ONG Positive Vision, vous êtes également l'auteur en 2009 d'un livre intitulé The Nightmare of a Positive Vision qu'on peut traduire par le cauchemar d'une Positive Vision. Alors, vous avez la nationalité canadienne, mais vous êtes originaire du Rwanda, un Rwanda que vous avez quitté après le génocide. Alors, le livre que vous écrivez, est-ce qu'il a un rapport exact avec ce dont nous allons parler ce soir, c'est-à-dire la publication de ce rapport de l'ONU oui, il a un lien direct parce qu'il euh, ne suffit pas de survivre à la guerre, au massacre, au génocide. Il faut aussi, après ça, redevenir un être humain, redevenir un être humain qui a un cœur et qui peut, au-delà de sa propre souffrance, être capable de voir la souffrance de son voisin. aha rero umunyamakuru ararimo ambaza ati ese ibyo uvuga hari aho bihuriye n'iyi raporo ya onu isohoka nuko ndavuga ni birahuye kubera ko umuntu ntago bihagije kugira ngo umuntu arokoke yari arimo avuga ngo abantu barokotse jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda arimo ambwira ati urabivugaho iki ndambwira ni ntago bihagije ko umuntu yaba yararokotse ikindi gikomeye cyane nyuma yo kurokoka ni uko umuntu agomba kongera kwiyubaka akongera akagira umutima akagira umutima wa kimuntu aho nibwo watangira kuvuga ko warokotse ntago bihagije rero kurokoka ugomba kongera kwiyubaka nanone ukagira n'umutima wa kimuntu Vous êtes donc euh, l'une des rescapées du génocide contre les Tutsis de 1994, alors j'insiste sur le terme de rescapée du génocide contre les Tutsis puisque le rapport de l'ONU cible cette fois-ci un autre génocide commis euh, contre les Hutus, mais cette fois-ci euh, à l'est de la République démocratique du Congo. Est-ce que cette comparaison entre ces deux termes de génocide vous choque aha rero umunyamakuru yari arimo abaza ati wowe warokotse jenoside yakorewe abatutsi ati muri iyi raporo barimo baravugamo jenoside yakorewe abahutu ati ese icyo kintu cyo kuzanamo komparezo no kuvuga jenoside yakorewe abahutu muri congo ese wowe biragushoka urabivugaho iki Euh, moi, personnellement, je trouve qu'il ne faut pas se perdre dans la terminologie de nos drames. Il euh, y a eu un génocide au Rwanda et s'il y a eu un génocide au Congo, ce qu'il faut réaliser, c'est que ce n'est pas peut-être la terminologie de toute nos tragédies qui est importante, mais c'est plutôt le fait de se rappeler que le sang d'un être humain, c'est le sang versé que ce soit votre sang, le sang d'un Congolais, que ce soit le sang d'un Somalien, le sang d'un Nigérien. Il va falloir que l'Afrique se réveille et se rende compte que c'est le sang africain qui est versé depuis, depuis des Nous avons de nos drames. ngo jenoside ngo ibi nibi nibi ngo jenoside kontorosa ingo jenoside sa ikiruta byose ni uko twageraho twumva ko amaraso y'umuntu amaraso y'ikiremwamuntu ari amaraso aba amenetse yaba ari amaraso y'umukongore ndamubwira kuko umunyamakuru yari ari umukongore kandi turi kuvuga ku bya kongo yaba ari amaraso y'umukongore amenetse yaba ari amaraso y'umutu yaba ari amaraso y'umututsi tugomba kubona ko ari amaraso y’ikiremwa muntu ari kumenwa aho kugira ngo tujye duhora muri ibyo ngibyo tujye duhora dushwana dushwana titire na teriminoroji hanyuma turimo kurwanira ngo jenoside tuci ngo jenoside utu hanyuma tukaguma muri ibyo ngibyo aho kugira ngo turebe ko umuntu ari umuntu kandi ko muntu ari ikiremwa muntu ko wapfa wese waba wishwe wese ari ibintu biri grave murabyumva dukomeze génération et ça va continuer et donc il faut pas se perdre dans la terminologie de nos drames donc s'il y a eu génocide au Congo ils vont le prouver ils vont le démontrer et de toute façon si l'ONU est en train de le dire maintenant c'est qu'ils le savent depuis et c'est qu'ils le voient c'est qu'ils l'observent et d'ailleurs s'ils le publient aujourd'hui c'est qu'ils ont complètement failli à leur mission bizagaragara onu izabyerekana niba onu iri gutangaza ayo maraporo yose kandi ariyo ishinzwe ako kazi evidama ni ukuvuga ko byabayeho kandi ko bishobora kuba byarabayeho kandi ko bizagaragara ko byabayeho kandi niba bari gutangaza ibyo bari gutangaza icyo gihe ni mapingi ripoti ni icyerekana ko na misiyo yabo ari esheke esheke totari Qui est censé être une mission de paix, qui est censé être une mission justement qui fait que ça n'arrive pas. Donc, si c'est eux qui le publient, peut-être que c'est arrivé. C'est-à-dire que vous leur reprochez de ne pas avoir empêché ces génocides, puisqu'ils parlent en l'occurrence du génocide des Tutsis, mais également celui des Hutus. Euh, je pense que euh, ces puissances internationales qui veulent justement profiter des richesses du cœur de l'Afrique ont profité de la souffrance de son Excellence Paul Kagami.

Et là, puisqu'ils en ont plus besoin, ils veulent s'en débarrasser. Ils ont fait la même chose avec plusieurs dirigeants africains. On les utilise, on les prend pour des marionnettes, on les envoie dans les missions et on s'en fout pendant qu'ils travaillent, pendant qu'ils servent leurs intérêts. On s'en fout de combien de cent, combien de milliers de gens qui vont massacrer, qui vont exterminer, on s'en fout. Mais dès que

hanyuma bamara kubakoresha bakabishwitura noneho bagasohora za kirime zose badokumentinze bakoze bagatangira bati wowe uri umukirimineri bakabibashinja bakavuga kirime zakoze bagasishyira hanze rero n'akagame nibyo bazamukora nari ndimo mbateguza nari ndimo mbateguza ko aribyo bazamukora hashize imyaka cumi n'itatu cumi n'ine iyi videwo ikozwe Moi, je pense qu'il fait partie d'une organisa organisation, il fait partie de tout un échelon. S'il faut vraiment exposer l'injustice, il ne faut pas focus sur Paul Kagame. Il faut aller au-delà, qui l'a armé, qui le conseille, qui lui donne tout ce pouvoir pour qu'il fasse ce qu'il fait. Donc, si nous voulons la vraie justice, c'est comme une mafia. Quand vous voulez attaquer, quand vous voulez faire la justice... À travers une mafia, vous n'attaquez pas que les gens, les soldats et les militaires que vous voyez sur le côté. Vous allez vraiment à haut niveau. À Harero, on m'a ma courrier à l'armavungati et responsabilité. Dans mon gouvernement, ni conobiteye, système international, ni pyramide, ni Harero Mushaka kuzagira, mais oroniwa du Shaka kuzagira, amahoro iwa chumura Afrika, murikongo du Shaka kuzoruvengiti chivazo, na go du Shaba ragoha kuri paul kagame ni piramide tugomba kuzamuka tukajya hejuru hejuru kuri piramide tugashakisha abamukoresheje abamuhaye imbunda abamuhaye ubwo bushobozi noneho na bo bagakurikiranwa kuberako ntago yigeze yiha ubwo bushobozi bwose nabamukoreshije nabamuhaye nabamwantraine nabamufinanceje abo bonse pyramide yose tugomba kuzamuka all the way to the top of the pyramids bose bose bagakurikiranywa kuko ni mafia ni systeme mafia international oh et vous cherchez les grands chefs donc il fait partie de tout cet organisme mais il fait partie d'une pyramide et si un jour les Africains veulent avoir la paix chez eux et la justice, il va falloir qu'on aille au-delà de Paul Kagame et qu'on réalise qu'on est manipulé par des grandes puissances qui, eux, peuvent amener une autre personne et qui peuvent l'utiliser pour les mêmes buts. Alors, vous êtes résolument pour la paix, vous êtes résolument pour la réconciliation. Est-ce que vous pensez que cette réconciliation rwandaise est possible

incriminés ou du moins ciblés euh, dans les exactions qui ont été perpétrées en RDC. Certains, donc les premiers, ont été euh, jugés, nombre d'entre eux, euh, mais pour les autres, effectivement, les tribunaux n'ont jamais accueilli euh, de génocidaires, entre guillemets, rwandais, oui. euh, Tutsi, ou du moins euh, ceux qui se battaient aux côtés de oui. Paul Kagame. Oui. yo ku Rwanda bajuja abajenosideri ariko bajuje abajenosideri ku Rwanda rumwe gusa abajenosideri bakoze genocide contre les Arico ariko muri yo tribunal ntana hamwe ntana rimwe bigeze bajuja abajenosideri babatutsi abajenosideri bari bari kumwe na Kagame abajenosideri Wakoze io genocide contre abahutu murabivuga iki la justice passe par la vérité On dit en Kinyarwanda « Ukuri », c'est-à-dire que la vérité traverse le feu sans jamais brûler. Donc que les gens commencent leur feu s'ils veulent, mais que la vérité soit dite. ni honamubgi ni justice mukuri. mu muco wa kinyafurika muri filozofiafurikani muri filozofia kimuntu aha murabyumva ko nari namaze kugera muri filozofia kamate ubutabera ni ukuri kuvuga ukuri byonyine iyo niyo jisitise izaca mu kuvuga ukuri aha rero niho hagiye kuzamo pariti aho nababwiye ngo naravuze kuri televiziyo ndavuga ngo ngiye kugira inama kagame aha niho hagiye kuzamo ku noneho rero iyo nama namugiriye hashize imyaka cumi n'ine uyu munsi niyo turi bukurikizeho videwo yo kubereka ko fainari fainary fayinary yatangiye kuvuga que ce soit la vérité du côté tutsi que ce soit la vérité du côté utu que ce soit la vérité du côté du congo que ce soit la vérité au sudan la vérité igikuru ni ukuri byaba ari ukuri ku ruhande rw'abatutsi byaba ari ukuri ku ruhande rw'abahutu ku ruhande rw'abakongore ku ruhande rwa sudamu muri uganda igikuru ikiruta byose ni ukuri ukuri kuvugwe abacana imiriro bacana imiriro ariko ukuri kuvugwe Ben, on aura la justice. Notre justice, justement, c'est la vérité. Parce qu'il y a beaucoup de mensonges, il y a beaucoup de manipulations. Euh, ces puissances qui disent, on va venir vous sauver, alors qu'ils viennent pas du tout nous sauver, on va venir faire justice, alors qu'ils font aucune justice. abo bantu batse ibihugu baza kuvuga ngo bazaza kudukiza ngo bazaza kuturokora ntabwo baba baje kuturokora abo bose bavuga ngo bazaza batuzanira ubutabera nta butabera baba batuzaniye ubutabera bwacu ni ukuri tuvuge ukuri muhere mukuri abavuga ukuri abatinyuka mutinyuka aho muri bose muvuge ukuri ubwo ni bwo butabera bwacu ubutabera buzahera mu gutinyuka no mu kuvuga ukuri gusa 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 Parce que s'il fallait qu'il y ait un tribunal international pour le Congo, est-ce qu'ils vont convoquer euh, Bill Clinton? Est-ce qu'ils vont convoquer Tony Blair? Est-ce qu'ils vont convoquer Sarkozy? Est-ce qu'ils vont convoquer toutes ces autres personnes qui sont supérieures dans la hiérarchie et qui ont un plus grand rôle dans l'extermination des Africains? Est-ce qu'ils vont les convoquer? Congo bahamagara ba crinton bahamagara ba tony Blair bahamagara ba sarkozi e kandi bo bafite role ikomeye cyane mu kwica no mu kumara abanyafurika ariko se abo bose bazabahamagara ndakurikizaho no kuvuga za famiyi hoyari zabongereza n'ababirigi na bose bose bambaye za diyama zirimo amaraso yacu eske nabo bazabahamagara muri tiribunari kubera iki izo tiribunari zihora Est-ce qu'ils vont convoquer la famille royale de la Belgique, la famille royale de l'Angleterre Parce que vous voyez comme le tribunal pour la Sierra Leone, où ils s'amusent d'amener la mannequin Naomi Campbell, soi-disant pour qu'elle explique euh, euh, les diamants, alors que toutes les familles royales d'Europe portent des diamants tachés de sang, notre sang. Mais qui sont jamais convoqués. Ah donc notre justice, la justice africaine, c'est la vérité. Moi, j'encourage tout le monde, tous les gens qui sont impliqués. D'ailleurs, ce que moi je pourrais conseiller au président Kagame, c'est qu'il devienne un témoin. Parce que la raison pour laquelle ils veulent l'éliminer maintenant et qu'ils veulent l'écarter, et que bon, là, tout d'un coup, ils se rendent compte que c'est un criminel, c'est parce qu'il en connaît trop. Alors qu'ils deviennent un témoin et qu'ils disent la vérité et qu'ils disent le rôle de toutes ces grandes puissances qu'ils ont eues parce que ne s'est pas armé lui-même, parce que vous savez très bien que chez ah, nous... Notre... Il ne s'est pas armé lui-même, effectivement, oui. mais il a tout de même agi. Il oui. a tout de même, entre guillemets, du sang sur les mains, ou du moins c'est ce que le report, ce rapport des Nations Unies, oui. du moins, euh, euh, on va dire, euh, écrit. Oui, c'est ça. Mais comme je vous ai dit... On, prend, on profite de la souffrance et de la douleur des gens. On vient, on vous prend. Vous êtes un réfugié qui a vécu à l'extérieur de votre pays pendant une vingtaine d'années. C'est sûr que vous voulez rentrer chez vous. Et on vous dit Ah, tenez, si vous allez massacrer tous ces gens, on va vous mettre au pouvoir, on va vous supporter, vous allez devenir président, on va être derrière vous. Vous voyez Mais sans aucun intérêt pour votre peuple. Parce qu'après tout, c'est qui qui meurt dans ces conflits à la fin de la journée, il faut qu'on se rende compte que c'est nous qui mourons dans tous ces conflits et qu'à la fin de la journée, les puissances, eux, ils sont à Londres, ils sont à Washington, ils sont à Paris, ils relaxent. Un hein. entretien réalisé par Joao da Silva. Donc, dame Girani, icho, na Inama, Kagame, nous, Koya Tangu, kubera ko yabaye igikoresho cya ba mpatsi bihugu arabakorera abafasha kugenda kurimbura abanyafurika nuko rero yatanga ubuhamya agashyira hanze amadosiye yaba ba mpatsi bihugu bose akabashyira hanze akavuga role yabo akavuga uko bamufashije n'ibyo bamufashijemo uko bamufashije kurimbura abandi banyafurika nuko nyine ibyo byose ibyo basahura byose bigenda iwabo urumva se hanyuma ibyo bintu ubuhamya bwe nawe aramutse abajije kugira ngo uraje gutanga ubwo buhamya bwafashe afurika yose bwafashe abanyafurika generation after generation byadufasha urumva se hanyuma rero ari we ari abo bandi bose nabo bafatanyije bagahanwa ariko rero abanyafurika niba ni tutareba kure tutareba kure ngo turenge kagame isitani turebe kagame ni hahandi bashobora kuzana undi muntu bashobora kuzana undi muntu nawe w'igikoresho cyabo hanyuma kiriminarite igakomeza kiriminarite yaba kirimineri purigaranga kiriminera aba siponsari be igakomeza urumva se icyo gihe narabivuze hashize imyaka cumi n'itatu cumi n'ine murabyumva nyine ko bahise banyita umusazi bahise bahanyita umusazi baravuga ngo ibiki ni iki ariko ni hahandi dore byabaye uyu munsi rero tugeze muri twenty twentyfour uyu munsi tugeze muri twenty twentyfour my people ninde ninde noneho wibutse wibutse kuza imbere y'abantu no gukonfesinga no kuvuga ngo ngwiki oh my people reka mbibereke ejo bundi nari naramubwiye na banje kagame narabahanuriye nako naramubwiye ni yegure today niba ibintu nababwiye 13 14 years ago biri gukama inga tru uyu munsi ni mwibaze noneho ibyo ndi kubabwira uyu munsi my people uyu munsi rero mbwira ngo kagarambwira ni egura egura banje kagame narabwiye ngo muteganye exit plan yanyu nago bari kubyumva epurta ibyo nababwiye imyaka cumi n'itatu cumi n'ine irashize uyu munsi byabaye real batangiye kubikora <laughs> rero mushatse mwakumva n'ibivuga uyu munsi anko kaga egura ibyawe byarangiye kandi birangiye nabi cyane the best you can do for yourself no ku rwanda n'abanyarwanda n'urubyaro no rwawe ni ukwegura uyu munsi ukavaho ukareka abanyarwanda bakihitiramo abayobozi mu mahoro intambara yo muri congo ikarekeraho abana b'abanyarwanda bakagira amahoro abakongore bakagira amahoro tukongera tukubaka umubano mwiza ibyo ngibyo ntabwo muri kubyumva sinzi niba mutegereje kuzabyumva mu myaka ingahe murimo muvuga ngo make some noise ariko my people murabibona neza imyaka tumaze muri noise making ariko fayinari uri munsi turi kubona the biginingi ofu di endi ni mu byirebere rero aho inama nagiriye kaga hashize imyaka cumi n'itatu cumi n'ine uyu munsi yagiye kuri kamera avuga ngo avuga ngo reveni foru dozi hu apuza sobusitiringi minerorozi ifu ifu dati weya tubi tu ru i thinki wikandu beta sitire bayi havingi piisi ati kuri ba bandi baturenga bavuga ngo twiba ubutunzi bwa congo ngo niyo byaba ari byo ngo watekereza ngo ibintu byagenda neza ngo turamutse dufite amahoro mpfu videwo ye ni minota itanu nayo muyihangane yesi turiya wese waba ufite pease wenda ntibiduye kubona uko waba ufite ati turamutse dufite amahoro ati nta nubwo twaba dukeneye kujya kwiba ati twaba mbega tubifiteho access ni mwibaza ariko perezida muzima dufite amahoro ntabwo twaba dukeneye kujya kwiba ibi bintu nabyitse komfeshenzi komfeshenzi ofa kiriminoro dikiteti akagamisitani ni mwiyumvire yabivuze nk'uko twavuze ngo azatange ubuhamya bivuge yabivuze biri kuri kamera yari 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 we are sayngu no the kongoleza sayngu we we still the akolta we still the gold and then i sayngu ati nari ndimo mvugana n'umuntu ukomeye umuntu mukuru nuko arimo amwira ati abakongore barimo baravuga bati murabajura murabiba mwiba yabo ntiyabo mwiba zahabu yabo mwibi binibi n'ibi muri kongo ati nuko ndamubaza nti one question there was many many readers i said uh, there is something i know some people come from congo whether they smuggle or go through the right channels they they bring minerals and but the, the most of it goes through here does not stay here nuko ati abantu baragenda bakiba muri congo bakazana ayo mabuye y'agaciro ati rero nuko bakabizana hano ati rero byinshi bica hano bica hano atari ko ati ntago biguma hano gahunda imunyumvire my people arabyivugiye imbere y'isi yose ko bajya kwiba muri congo kandi ko bici rwanda iti goze to dubayi Goes to Brussels. ati bicano bikajya dubai bikajya brassesbikajyateavive icyanie cyane ni ibye telavive Ini, ariko ngo Tel Aviv, oya reka nsubiza inyuma ho gatoya kuko nongere numva ka telavive kuko byanyishe cyane ukuntu yashyizemo na Aviv we

hari yose lisite y'abajura yaba kuri kongo kandi ntukunda kubabaza ati “Nuko ndababaza ati ese mwebwe muri kuri liste y'abajura biba muri Congo ati kubera ko ibyibwa ibyo biba ibica mu rwanda bishiriri iriwanyu bishiriri iriwanyu ni gute rero mwebwe mutari kuri lisite y'abiba muri kongo ese mwebwe muri kuri lisite y'abiba muri kongo For, for us, we are, are now—they go through our country. Ati tu kwevgi, tu kwevgi vidu chahogus, tu kwevgi vega tura commissionerigus, he? Ati tu kwevgi vidu chahogus. They are accusing us of stealing Congo's minerals. How about the destination? Ati. <laughs> birirwa baturega ngo twiba muri congo atari ko se noneho bariya bo ababyakira aho bijya bite byabo bo bite byabo ko batari kuri lisita y'abajura biba muri kongo abicanyi n'abasahuza kuri rero ntibyakira kuri rero ntibyakira kuri rero ntibyakira kuri It deployed everything, every effort, and stopped this thing flowing. It would, the accusation would be even worse. Yeah, they would be seeing no no, no more gold coming through here, going to them. Then they say, these people, they are causing problems." Ati kandi tura ho, ni koko ngo bajye bavuga ngo babona bahihagaze ngo nta gorudi nta korutani ngo bakavuga ngo bariya bantu ngo bahindutse ikibazo ati none ngo tubigenze gute ariko ariko y'isoni donke abaye vikitime ati tubigenze gute none turi vikitime twebwe biducaho gusa And then, uh, there is uh, this famous uh, thing that has, you know, the, the, the I've heard of hate speech, I was saying some of the things that uh, need to be paid attention to one of them, the hate speech that goes on from eastern Congo to the western end, ngo ha rero ngo yumvishe ngo amagambo ngo y'urwango ngo barimo bavuga ngo mbega ngo zuzuye mu rwango ngo biva muri kongo ngo bikajya muri western world reka resolve iyo problem started saying het speech must be stopped on both sides. <laughs> Does anyone understand what that means? Well, for me, which both sides so there is heat speech in congo and there is heat speech in rwanda ati ngo rero bababwiye <inaudible> ko hari diskur z'urwango nuko ngo baramubwira bati disikuru z'urwango zigomba guhagarara ku mpande zombi ngo ni uko ngo aratangara cyane aravuga ngo ku mpande zombi izihe mpande zombi se ngo murashaka kuvuga ko hari disikuru z'urwango ngo ku ruhande rwa congo ngo hakaba hari na disikuru z'urwango ku ruhande rw'u rwanda ariko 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 mpande ishobora byose

ati bakavuga ngo bamwe ikibazo bamwe ni abanyarwanda ikindi kibazo ni abakongore ati donke barimo barashaka kuvuga ko twembi dufite resiponsabiriti ati nubwo bwose twembi tutaba twarakoze bimwe amasayingi ni simbo tu rezorovu kandi kandi tuzakora avoiding <sighs> being neither here nor there you have to address the problem as it is you have to deal with the facts you have to deal with evidence you have to deal with the right thing to do. doati hey, atirero ati igisubizo cyonyine gikenewe ni uko abantu badiringa na fagiti n'ukuri bavuga ukuri babona uko ikibazo uko giteye badafashe impande batabogamye mbega arimo arashaka kuvuga ngo abantu ntibabogame ntibafate uruhande badiringe n'ikibazo uko giteye mbega iyo umuntu amubwiye resiponsabiriti we afite mu bibazo aravuga ngo ubwo ngo babogamiye kuri kongo iyo bamubwiye resiponsabirita afite mu bibazo noneho akavuga ngo ubwo barabogamye noneho akavuga ngo ubwo ikibazo cyabo ni uko batagomba kubogama ngo bagomba kureba fagiti ngo bagomba kureba fagiti ngo ari izihe ngo akaba arizo badiringa nazo noneho mpayi pipo fagiti abantu bagomba kudiringa nazo ni izihe fagiti abantu bagomba kudiringa nazo ni uko kagame nubwo bwose atangiye kwigira victime avuga na role y'abo bakiriminere interinasiyonari bandi bose bafatanyije tugomba kumenya ko ibi ntago ari byo twavugaga by'uko yatanga ubuhamya akavuga role y'abo bantu bose ahangaha we atangiye nko kuvuga ibintu bishaka nko kuza nka manipurasiyo byo gushaka kwigira nk'aho ngo twebwe ngo ibintu biducaho gusa no afitemo role afitemo responsabiliite kuko yaremeye yaremeye baramukoresha agenda muri congo nk'igikoresho cya matzibihugu bamuha izo mbunda baramwaruma ariko yakoze icyo gikorwa cyawe cyo gufata iyo inisiyative akagenda kumara abantu akagenda gusahura muri kongo hanyuma minerals ngo zimucaho none se zimucaho i rwanda none se zigera mu rwanda magically zivuye mu ijuru zikagwa irwanda hanyuma bakavuga ups oops, oops. eh minuroo za kongo dore zitugezeho ups ziciye hano ziciye hano zica mu rwanda hawe zigera mu rwanda hawu barahaguruka bagafata inisitirive yabo bakagenda gusahura bakagenda kwica bakagenda gufata abagore ku ngufu hanyuma bigatanzita mu rwanda bakabyohereza mu mahanga yesi agomba gutanga ubuhamya akavuga n'abo bapalotoneri b'enterinasiyonari batumye akora iyo sovajili n'iyo baribari yose ariko ntabwo agomba guhindukira ngo yigire vikitimu nk'aho nawe ari mu ba victim nk'aho nawe ari complete powerless. rero ibyo navugaga ko agomba gutanga ubuhamya agomba gutanga ubuhamya kugira ngo mafiya interinasiyonari iyorezo ya mafiya interinasiyonari igabanyuke cyangwa se iveho ariko ntabwo agomba gutanga ubuhamya yigira victim nk'aho we ari umwana w’ikigoryi ari robo bakoresheje kandi ari koraborateri ariko laborateli konsenti yaratanze konsenti ye agakorabora nabo akarimbura abandi banyafurika abizi neza kandi abishaka murabibona se mayipipo ariko icyo nashaka kubereka ni ukuvuga ngo iyo umuntu avuga ukuri ukuri ni ugusaza ukuri ni kuvaho ukuri guca mu ziko ntigushye hashize imyaka n'imyaka n'imyaka tubagorera bombardoma intelectuweri gusa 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 kandi ibyo twavuze byose ari ukuri bizahora witeka bashaka babyumve cyangwa babyiginoringe ariko uko igihe kigenda uko igihe kigenda niko bazageraho bakabyibonera eeeeh ni ukuvuga ngo nyamwanga kumva ntiyanze no kubona iyo speech barabyamagaye bantera imijugujugu baranyagareka sinakubwira ariko niha handi nyamwanga kumva ntiyanze no kubona uyu munsi rero murimo murabyibonera uyu munsi murimo murabyibonera mai rero reka njye muri ndebe indebe yanyu zanyu ndebe icyo namwe mubivugaho mwumwire ari kuri iyo nkuru y'uyu nguyu wafashwe muri kanada harimo aneka igipolisi cya kanada ngo akorera u rwanda ni inkuru iri ahantu hose muri kanada iri muri imbega iri muri iri ara ine ra in ugiye muri akiyarite ya canada ebana kabisa iri ara in nta kindi kintu kiri kuvugwa muri canada ndimo ndabereka rero kuri twita uko byifashe nzajya mbereka kuri twita uko byifashe hanyuma tunaganire no ku nkuru tuba twaraganiriye urumva se rero uyu mu reka mbereke ukuntu muri kanada hose nta kindi kiri kuvugwa uretse we reka mbashyiriremo mbashyiriremo ino inotabu kuri google murebe utabye izina rye izina rye muri muri google urumva se kugira ngo urebe uko byifashe muri kanada nimurebe ukuntu ari cyo kintu kiri kuvugwa cbc kagali herold nimurebe Alberta our, our RCMP officer accused of leaking police information. Alberta Mountie charged with national security breach. Calgary Herald, The Guardian, <laughs> Hey, Hey, Global News, The Rwandan, hey, The Rwandan, The <laughs> cover muri canada nicyo kintu cya mbere kiri kuvugwa ahantu hose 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 alberta arisiyemipi alberta rero mayipipo abanyarwanda baba muri canada barabizi ko muri alberta niho hantu himukiye abanyarwanda benshi cyane kubera ko ni umujyi uhendutse muri canada nk'uko ubushize nari nabibabwira ngo vancouver umujyi uhenze cyane vancouver niwo wo mujyi uhenze uhenze kurusha izindi ya canada ubundi Toronto, hariho Toronto hariho moreyare urumva se abanyarwanda benshi baba muri iyo mijyi ariko noneho hariho na Alberta ni Provence yindi abanyarwanda benshi bimukiyeyo kubera ko ubuzima bwaho bumeze neza habaye akazi kandi ntago hahenze ntago hakosha nko muri iyi mijyi yindi moreyare Toronto, vancouver urumva se aho rero niho mujyi abanyarwanda benshi bimukiyeho ariko sinzi niba ariwo mujyi ufite abanyarwanda benshi birumvikana ko uyu mutipe yajya gushaka kuneka muri albert dore rero site y'iyo royal canadian mounted police Royal wiyoyale ya canada dore bo ibyo batangaje kuri donkielottrize fevriye muri nuza muri albert kagari urumva se ni ukoti polisi bagiye bamufashe urumva se arimo akorera foreni akita ibaze umuntu waje muri kanada afite imyaka cumi n'ine yafashwe arimo akorera foreni akita urumva bari bamaze igihe bamugendaho bamugendaho by'aho atari urumva se ni uko rero barimo barakuraje abantu bati niba hari ibintu mufite mwavuga azajya mu rukiko azajya mu rukiko ku itariki ya cumi n'imwe z'ukwa gatatu mwumva se nibwo azajya mu rukiko hanyuma baramubwira bati niba hari abantu uzi ushaka kurepotinga aha rero niho mbwira diyasporo y'abantu bari muri kanada ifu yu sospeke samu wani ofu foreni intafirense akitivitizi to your local police and RCMP National Security information dore bashyizeho na telefone bashyiraho no muri email my people twarababwiye inshuro nyinshi turabateguza abantu mwagize imana zo kuza muri Canada hanyuma mugahindukira mu mukigira intore za kagame murashaka gukora ibishitani itanu nk'iby'abanyamurenge bakoze muri congo abantu babaye mu gihugu cyarabacumbikiye cyarabafashe neza imyaka yose cyabafashe neza hanyuma bagahindukira bagakora iki bagakora e, ibyo gushaka gusabota icyo gihugu ibyo kukineka urumva se ibyo bintu rero sinzi ko kanada izabyihanganira nk'uko kongo yabihanganiye bikaba bigeze no mu ntambara reka turebe rero kuri the dorwandani naho icyo babivuzeho duhe na n'abajene bene wacu bo kuri the dorwandani dore rero bo icyo babitangajeho dore bo icyo babitangajeho murabyibonera mushobora kuzajya kubyibonera aha rero niho bavuga ko nyine ari umujene w'imyaka mirongo itatu n'itandatu mirongo itatu n'itandatu urumva se hanyuma bakavuga ko pasiporo ye pasiporo y'abakanadiye bamaze kuyimwaka bamubwira kandi ko atagomba kuva muri kariya gahugu ka alberta n'uko imvesitigashoni igakomeza ibi rero batangaje kuri the rwanda n'ahandi henshi niho bari babitangaje akandi ka inforomasiyo nari nabonye n'ahandi ni iyi inforomasiyo ariko sinzi niba ari we kuri njyewe sinzamenya niba ari we koko bavuga ngo andi mazina ye ni eri bagira ndatuje rugege ngo yavukiye kandi yakuriye muri uganda aza muri Canada afite imyaka cumi n'ine aho yabanje kuba muri otawa hanyuma rero kera akaba yarakoreraga ngo communication officer wa kanadiyani asosiyashoni rwandani yusi rwandani yusi muribuke ejobundi bariya abantu bo muri kagame baje ngo bakoze ngo Youth Conference muri Canada baje kutubwira ngo baraducyura ngo tugende ngo i rwanda tukabatera utwatsi tukabatera utwatsi mayipipo murabyibuka se none uyu munsi uyu munsi uriya mujene ngo yari muri iyo rwanda niyusi murabyumva muti dore rero ibi nibyo twababwiye abantu bari muri canada aho kugira ngo mushimire imana ko mwagize izo mana zo kuba mu gihugu kigendera ku mategeko ariko muri muri canada mwishimiye kubaho mu gihugu kigendera ku mategeko igihugu gifite freedom freedom of speech aho abanyarwanda bose bameze neza bagize opportunities zirenze kure izabaga mu rwanda nk'uko nyine ba, abanyamurenge barabaragiye muri za kongo barafashe bameze neza baratunze baratunganiwe masisi masisi hasa nko muri paradizo urumva se hanyuma bakabirengwaho murengwe bakarengwa bagatraize icyo gihugu ibyo bintu

urumva se mugenda mwahunze igihugu ariko mukagenda muri akitivite za ambasade yawe muri akitivite za guverinoma y'igihugu mwahunze hanyuma mwamara kubona ibipapuro bya canada feriyambere rwanda hanyuma kandi mukagira n'ubwo bucakara mu mutwe n'ubutindi ku mutima bwo kujya gukorera kiriminodi egitetashipu nk'usabota musabota igihugu cyabakiri kandi mwishimiye kuba muri canada muri freedom muri demokarasi ariko mwebwe ibyo mukora ni ugusasiteyininga ni ukugumishaho kiriminoro dikitatashipu mu rwanda akababaro k'abanyarwanda ntabwo mukabona n’ubwo mukitayeho mwebwe mwibereyeho mu mahoro no mu mutuzo muri canada ariko ibikorwa byanyu mugashaka kugumishaho criminal dictatorship your pressing abanyarwanda imaze abakongore iri muri congo iri mu ntambara imaze imyaka n'imyaka yica bene wacu abanyafurika bene wacu my people ubwo koko si ibyo ngibyo baravuga by'ubucakara mu mutwe n'ubutindi ku mutima umuntu wavukiye mu ruganda wakuriye mu ruganda umuntu waje muri canada afite imyaka cumi n'ine abanyarwanda koko muzabahe ku isi mugafatwa muri kubitereyinga icyo gihugu cyabitayeho nka kanada abanyamurenge iby'abanyamurenge abanyamurenge bakoze muri congo reba aho bigeze noneho no muri kanada aho murashaka gukora abanyamurenge bakoze muri congo kanya yo murashaka gusabota na kanada mwarangiza mukavuga ngo abantu bafite ingengabitekerezo bitekerezo ingengabitekerezo abantu bo muri kagame isitani ngo bazakurikirane abantu ngo hanze hangahe ngo babateshe umutwe ni imwe muzata umutwe mwe muzate umutwe kubera ko se nimwebwe banyabyaha ni nimwebwe bicanye nimwebwe nkora amaraso ntibishoboka ntibibaho ko mushobora gutesha umutwe abana b'imana bagendera mu biganza by'uwiteka bahora bavuga ukuri gusa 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 ntibishoboka muzihanura muzate umutwe mbere nimwebwe muzihanura nimwebwe muzitesha umutwe mbere yuko mugira umuntu muteshe umutwe twarabareze ahashoboka hose tuzakomeza tubarege ahashoboka hose tuzabatamaza tuzabatamaza ahashoboka hose twarababwiye ngo iki gihugu ni iwacu turi iwacu hano muri Canada ntabwo muzadutesha umutwe ntabwo muzadubuza amahoro ntabwo muzadumenya kume ntabwo muzaturusha kumenya sisiteme kugira ngo tubarege tubatamaze ahashoboka hose Ah, siga aí. E chamo nuko. mwebwe n'abandi bose bakorera sisiteme ya kagame hano hanze bazafatwa mugasubiza pasiporo zanyu mugataha i rwanda mukajya kubaho muri kagame isitani ariyo mukunda ariyo mukorera rwose bon voyage nimutahe nimutahe muve mu bihugu bikunda demokarasi bifite demokarasi n'amahoro mugende kubaho muri krimino dikitatashipu nibyo mumerita niyo mukunda niyo mukorera muramariki muri demokarasi na furidomu yo muri kanada ni mutahe ni mutahe kandi twara abateguje twarababwiye kandi turabafite wondo rekodi turabafite wondo rekodi kandi turababwiye mujye mwibuka ko mwansanze muri kanada mwansanze muri imigirasiyo benshi muri mwebwe amadosiye yanyu ndayazi mukomeze mukomeze sha mukomeze Anyways, nje kujamuri comenti, n debe asigaye, basomere komenti du dukomeze du kommeze du komese, uzimabu my people. Aba no. bigize abagome bigize abagambanyi konsekansi z'ubugome n'ubugambanyi bwanyu muzasarura ibyo mwabibye, mubayeho muri kanada mu bugome no mu bugambanyi muzasarura ibyo mwabibye imana yacu ni imana itazigera na rimwe na rimwe irekera aho guporoteja abana bayo abantu bavuga ukuri abanyakuri ntimukajye mugira icyo mutinya nimurebe ukuntu ukuri twavuze mu myaka cumi n'itatu cumi n'ine ishize aho nari naratangiye kuvuga banyita umusazi banyita sisideri banyita ibyo bashaka byose ariko ngewe niyandikiye igitabo ndavuga nti ndavuga nti iyi diporome mfite ngomba kuyibyaza umusaruro ariko se nzayibyaza umusaruro gute esike nzakorera kagame isitani ishaka kunkorompa ngo ikoreshe ubwenge bwangende fanda dictature criminel cyangwa se ubwenge Imana yampaye n'impamyabushobozi n'ubumenyi nagezeho nzabukoresha nkorera imana nkorera koze y'ukuri kubera ko ukuri ari bwo butabera bwacu kandi ko ukuri ariko kuzazana furidomu for my people none my people i'm so happy kubona ko iyi myaka yose iyi myaka yose tumaze muri resistance turi consistent muri Resistance abo twabwiye nibo bari guhirima kubera iki kuko aribo bubatse ku musenyi w'ikinyoma uyu munsi nibo bari guhirima nibo bari gufatwa nibo bari gutamaza twebwe abana bacu tumeze gute twicariye hano turacyaseka turacyatera ibiparu turacyinywera amazi mu mahoro no mu munezero kubera iki tubayeho mu kuri gusa gusa my people babahe abagome n'abagambanye bagize nabi bafatwe bafatwe bose bose bafatwe my people contact mwazibonye aho muri muri canada hose report report fake refugees baje hano gutesha abandi bantu umutwe gusa aba aribo umutwe noneho batahe muri kagame bagende kubaho muri kagame muri krimino dikitatashipu niyo bakunda n'icyo bakorera twigumire muri kanada mu mahoro no muri demokarasi no muri furidomu yacu murumvase mayipipo mukomere mukomere cyane e uyu munsi mfite na ka keke iwe ka gato daniveriseri se muri kukabona aka ni twa tundi bita ngo natazi tw'abapolitike muri nuza muri muri resitora y'abapolitike hano muri yitwa nando murayifite se utwo natazi turaryoha byahatanira dukunda cyane reka rero turebe muri komantere uko byagenze mokuparunzura akata kati kagame isitamize yasetse yatembaga iyo yitemeye kagame isitamize abantu barayikunze bya byahatari nuko atimuwe mwiriwe ti ovu amama vanduhodi vanduhodi posheni igizere ko muzaba muhari mwabibonye ko mu gifaransa twazanyemo umujene w'umukongore ni umujene w'umukongore ari muri rezisitance dore mugende kumushaka kuri twita mu mukurikire numva se mu mukurikire murebe uko ibintu byifashe numva se dore ngiyo konte ye ya twita mu mushake mu mukurikire hanyuma rero twebwe mwarabibonye nyine narababwiye turi muri akisiyo za diporomasi twebwe tubaze abaturanyi bacu tubabaze icyo bakeneye n'icyo twabafasha urumva se kubera ko furidomu yabo niyo furidomu yacu ntibabasha kwibohora n'u rwanda ruzaba rubohotse kuko kagame isitani akura ingufu muri congo urumva se rero agomba bigomba kuvaho bigomba kuvaho hanyuma rero izo ngufu ze zikarangira n'u rwanda akihirika ni gutyo bizagenda mayipipo se tubafashe kwihirika rero kubera ko barabimerita barabimerita nuko muparunzura akata rero ntahavandorode rwanda turahari turahari karame karame turi kumwe turi kumwe kabisa mu rwanda atariko ruwize uzashake shake mu madisikuru ya kagame aho yari yaravuze ko ari politisheni ahubwo ari umucuruzi ni umucakara umucuruzi wa wapi umucuruzi se umucuruzi ko agira invesitimenti akunguka umucuruzi agacuruza muri sosiyete harimo kompetisheni furi maketi uriya ni umucuruzi nyabagiza arabanza akica bizinesi z'abandi wikorera bizinesi akaza akayica ngwahaha ngo akunde acuruze ubucuruzi bwe nabwo ni igitugu ni ku gahato ugomba kugura poroduwise utazigura akakwica wose ni umucuruzi ntaki akitelefone ngo ni umucuruzi ni umwicanye ni umujura marijoy atirize uwo wari wacanye ku maso kuva kera amaraso ni amaraso eee murakoze cyane murabibona neza ko iyo umuntu avuga ukuri ukuri guhara kuriho kandi ari ukuri kuva kera murabibona neza ko abantu bashaka kunjyana ngo muri eeeeh vuga vuga iby'abatutsi vuga vuga abahutu abahutu bahanganye n'abatutsi bite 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 jenoside tutsi jenoside huto eeeeh ibiti n'ibiki ngewe nk'ababwirani mpayipipo amaraso ni amaraso izo ntambara zo guhora abantu bari muri kompetisiyo competition des douleur competition des terminologie. Terminologie a drame abantu bapfa teriminologie teriminologi ya drame aho kugira ngo barebe ko umuntu ikiremwa muntu muntu ari umuntu yaba ari umututsi wapfuye yaba ari umuhutu wapfuye tugomba kubona umuntu tukamenya ko amaraso ari amaraso tukipreocupa ko ikiremwamuntu cyapfuye ko umuntu yahohotewe kubera ko kuguma muri ibyo no, ngibyo noneho hakabaho njyewe narabibonye kuva kera ko hazaba w'icyo kintu cya kompetisiyo ngo jenoside tutse jenoside hutu noneho hakabaho indi new conflict abantu bapfa ngo jenoside hutu jenoside like, no, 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 no. niba ndi umu resikate wa jenoside namwe mukaba muri aba resikate icyangombwa icyangombwa ni ukureba ngo umuntu ni umuntu amaraso ni amaraso dufokasinge ku muntu uwo ari we wese turebe abavitime bose kandi tuvuge ukuri ku mpande zose ibyo ni byo bizazana amahoro nibyo bizazana ubutabera hashize imyaka n'imyaka ngewe ndi muri resistance i kampanye nyirimo kandi nabaye consistent ku buryo abambeshyera n'abavuga ibiki n'ibiki n'ibiki byose bazajye muri archive archive records zirahari i've been consistent for the past, however many years kuva natangira kuvuga kuva ku gitabo cyanjye cyambere That was from the very first book, you know, Chambere Nambere, cyo Chari, The Nightmare of a Positive Vision. You know, no, ne, ubungu nguvu ndi hafi gutangaza ijitawo chagata to my people. Ndi hafi gutangaza ijitawo chagata kuva kujitawa Chambere 14 years ago, Babgira, gira, mbabgira, babgira. mbabu gira, mbabu gira. Wanyi mbab tumusazi, banyi tumusazi. Banyi tumusazi. Banyi tumusazi. ariko ndababwiye ngo ukuri ntigusaza kuri guca mu ziko ni bazarinda bashya ngewe nyiriho nkemwe njyevuga ukuri kubera iki kubera ko ibyo navuze byose byari ukuri kandi bidasaza ni gutyo byifashe murakoze cyane turi kumwe turi kumwe irene tuyisenga atari komanda kuva kera wavugaga ukuri reba ni ko nawe icyo nicyo icyo cyaha cyonyine mfite kuri iyi isi kabisi bo hari n'ibindi byaha ariko icyo cyaha nacyo ndagifite icyaha cyo kuvuga ukuri marie joye aturatanga ibisubizo by'ubwenge bwinshi rwize e hey, shaha ariyi rondere barankunze shaho nagiye muri studio mbakorera bombaridoma interectueli barankunze navuyeyo no, abantu bose bo muri studio bari kuvuga ngo waw Got koa wonyu muniro guanda kazi. Yeah, contacts. Oh my goodness. Nara njesho studio wa muzi chani wa maio mufuferi di burilanda di wa maio mufuferi ku mufufera VIP. Ah, kabisa kabisa ba kamera chani. Hmm hmm. E dizeni rimanzi kamera Mugabo Jean la Croix, ati komera komera nostra Ruiza. Turi kumeturahari. No kara komer Mugabo Jean Croix. Ati Turahari like like my people. Kabisa Kabisa. donasi woga. Bizo bizo mwa. Kamera mu komere chani. Ati confessions, confessions. Manzaru kubera periode kagame isitani yatangiye gukora komfeshonize ngo none se ngo turiba muri kongo ngo ariko se ngo none se ngo ube ariyo abandi baba ducuruzaho ibyiba nogute none se kukimuta babazi yabuzemo na teravizi barahita bamurangiza barahita bamurangiza nabonye se akavidewo ejo bundi mu barabu umu emili w'umwara we akanamucaho namusuhuze ni gutera igifaru ngo yariya bari bahuye hakiri ubwo intore zikaza zikagusobanurira ngo he ngobari bahuye hakiri kare ngo hariya ngo ntabwo ari ngombwa ko yongera kumusuhuza rero ndavuga ntibari bahuye hakiri kare ni nyina aramusuhuza ariko kuko abazi ko ari gusuhuzanya n'umurozi w’umwicanyi umujora arangi aragenda agakaraba arapirato kwa kundi iyo amaze kugira noneho agakaraba noneho rero amaze gukaraba arongera ups arongera ahura nawe avuga gah dammit ubu si ibimurozi ndongera amusuze kandi koko ntakarabye nuko nyine yigirishwa nkaho njya umutwe nyine nuko arakomeza nyine aramukwepfa yo angokaga wa kagame isita ageze muri komfeshoni bivuga ngo nawe arabizi neza ko ageze ku mwisho wa nyuma nari naramubwiye fotini yazi agwo tanga ubuhamya ushyire hanze na ba mpatsi ibihugu kugira ngo utazagenda wenyine jisitoma batazaguhanura wenyine nibaguhanura wenyine utaranabuze utaranatanze ubuhamya ba mpatsi ibihugu bagukoresheje bo bazaguma bafite ubutegetsi bazaguma bibereye kuri puvu abana babo bibereye mu mahanga bazaguma ari ababiriyonaya n'amabiriyoni yabo bazayagumana tandisike wowe wabafashije amabiliyoni yawe n'abana bawe bazabakurikirana aho bari hose bazayabaka nk'uko bakoze ba dosantosi murangora none komfeshenzi komfeshenzi bigisiba ku imana bayirasiye se ngo ibyumba ku murindi uriya mupagani hano hari idini agira ngo ari mu gisibo ntasike aho uri yari iyiri ibanze ikomere cyane matias kiyago ati irovi ruwize ariko rero badutuburiye umuperezida ndabona ari sofiya kaga hati ngogwiki urabivuga se reka ngwereke urabivuga utarabona uko byifashe hano kuri kuri twita mu kanya na n'indimo ndeba david Himbara aratangaje ni ko mayi pipo kanongere nsheyingi sikirini mbereke ibiri kubera kuri twita do david Himbara yatangaje ari kuvuga ukuntu nyine ari muri samiti noneho muri etiyopiya muravuga ngo sofiya kaga niko ibi ni ibiki ibi ni ibiki my people hari umuntu uherutse waramusatuye mu mutwe byifashe bite iki ni igiki hari ko abantu bavuga ngo sofiya kaga n'ukuntu padirere yabuze ngo anamwarira yo afaza ari kumwariraho dore n'ibyo mpura mvuga ngo afaza umuntu yipfire kompuretoma ho gupfa ahagaze my people ibi bintu si ugupfa uhagazera rewo ha hapendi yo rero ntago byatangaza nyine umuntu yarabaye igipapuro igipampara hanyuma nyine ntago tuzi ibyo ari byo ntago tuzi ibyo ari byo firima matyansi kiyagoye ibintu uri kuvuga birashoboka kuko wirurira mu jene turi kubona hariya ibye ntago bisobanutse na gato nyir' imanza ti how sale isi wacu purizi vi can save the video kagame videwo yo ukomere cyane sa irahari sinyenye nyine uzayisevinga irahari iri kuri rekodi harimo aradusigira rekodi harimo aradusigira arimo aratanga ubamye arimo aradusigira rekodi ariko vuremo uwambwirera ako kaga akaza hano kuri yo ari muri interiviyu koko akabitwibwirira byose nkuko mbona ageze ku gihe cyo gutanga komfeshonzi ubu koko ntashobora kuza hano kuri kawuca akicara kuri kawuca agatanga komfeshoni karibu muri rente karibu muri rente viyu kabisa yinigure atubwire byose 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 kuva akiri umwana kuva aho yatangiye ari umucuruzi w'amagi kuva ahura na rwigema aha yarabyivugiye ngo bakajyana mu nyenzi yarabyivugiye mu kwe bwa rwigema yarabyivugiye nurumva se nkuko akabibwirira byose akatubwira ukuntu yapanze na museveni ko bazica rwigema akatubwira ukuntu yagiye muri amerika akatubwira ukuntu yagarutse akica inkotanyi zose akica ridashipu y'inkotanyi zose kugira ngo abashe kuba ariwe nkotanyi yemerwa nurumva se ntiharangiza hagapanga kwica habyarimana hagapanga kwica abaperezida muri congo hagapanga gusahura yarangiza hagafatanya na ba mpatsi ibihugu yarangiza akabona ba mpatsi ibihugu bitagenda cyane ati “reka njye mu barabu akajya mu barabu yarangiza uyu munsi yageze mu baporonere kasi nakubwira dukeneye ubuhamya bwerega hirya komfesheni ye ni the biginingi hari ibindi byinshi akeneye kutubwira nabivuge byose nabivuge byose rwose nuko donasiyo kabuga ati kagame kuba kera ubujura bwe n'ubwicanyi bwe ntabwo abihisha kuko nyine ari uyu mupango afashijwemo na ba matsi ibihugu bamukingira ikibaba mhm ni nayo mpamvu rero aka kazi ko kuvuza induru kameke samu noyizi gakomeye cyane kubera ko bamatsi ibihugu ubavugirije induru ubavugirize induru cyane cyane ko bo bari mu bihugu bya demokarasi bo abayobozi babo bashobora guhinduka batinya induru yo muri sosiyete yabo batinya induru ukamobiliza abantu muri sosiyete yabo ku buryo bazaba voting out nk'ibi ngibi muri canada byo kumobiliza abantu contre abaribero kuko aba libero nibo aba ba krimino ditekita ya kagame kugira ngo nibatsindwa abandi bazazanemo indi politiki rero bampatse ibihugu baramukingiriza usirontake role yabo itamenyekana ariko ubatamaje nabo bagerageza kwiyerekana nk'aho bo ari bazima bakagerageza kumwishwitora kumwishwitora no kumushyira ku ruhande eeeehehehehe bazamukingira kugeza the day nabo ubwabo babaye egisipozidi noneho babaye egisipozidi bahita bamudampinga bigira nkaho bo ari abere niho muzabona amerika iri guswishinga amerika iri guswishinga noneho rero ikamwamagana ikamwishwitu kubera ko amerika izaba itanakimukeneye izagenda direkitoma ikatireta direkitoma na kongo imyenda bari bamukeneye nk'umusuteri atagira bavuga ngo bici wacu bici wacu twebwe turi taranziti n'abakomisiyoneri mu gihe rero babashije kwiteretera diregiti n'abakongore ntabwo bazaba bagikeneye umukomisiyoneri wabo my goodness aho rero niho bazarekeraho kumukingira kuko batakimukeneye kandi atakiri yuzefu kuri bo ahubwo yahindutse rayabiriti bya bindi bya aseti na rayabiriti umuntu yatangiye ari aseti yabo ariko ubwo yageze kuba muri rayabiriti bagomba kumwera imina bya hatari urumva se ooooh my people matyasi kiyago ati turabyibuka cyane aba rwanda niyuse murabyibuka rwanda niyuse iventi ejo bundi bakoze event muri canada ngo mutare twakoze videwo yo kubamagana none reba none reba rwanda n'iyo uti muri canada barimo barafatwa ari abatasi ba kagame isitani ariko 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 yeeee arakomeje matyasi kiyagwa atari kuba abana bashaka kwiyicira ubuzima koko barashaka iki niba hamwe hamwe basarura umusaruro w'ubugizi bwa nabi bwabo bugome n'ubugambanyi bwabo bazasarura ibaza umuntu ufite imyaka mirongo itatu n'itandatu agiye kugira imyaka mirongo ine yavukiye uganda amaze imyaka irenga makumyabiri muri canada afashwa ari gukorera kagame isitani yewe Njyewe bansabye ngo mukatire urubanza mufatire ibihano ni ibintu biri so simpokabisataha taha ujye kuba muri kagame sitani urayikunda urayikorera taha subiza pasiporo y'abakanadiye utahe ujye kuba muri kagame ngaho mugira amahoro mu gihugu cyanyu mukunda agahugu k’abacakara n'abatindi gusa mwirirwa mukorera ba ibihugu muri mu ntambara zo kwica abandi banyafurika hanyuma mwagera no muri canada mugakomeza muraba mu gihugu cya furidomu na demokarasi mukirimo mukorera kiriminodikitatashipo kugira ngo abanyarwanda miliyoni na miliyoni bagume babeho mu bucakara mu bukene mu butindi mwebwe mwibereye muri canada ares mugikorera mugikorera kiriminodikitatashipo oya igihano ni uko ba bambura pasiporo ya kanada mugataha muri yo kiriminodikita shefu mukajya kuyibamo matyasi ati ugasanga tugiye mu gafete tukizirikaho akarahure ngo badashyiramo utuze ngewe narabaseze hari n'igihe nigeze gutangaza ngo abanyarwanda baza hano vankuva bakambwira ngo barashaka kumbona nta n'umwe nzogera kubonana nawe abantu nyine bari kuri lisite y'abasasipegiti nyine bakorera kagame isitani ndabakwepa barangiza bakavuga ngo ndirata aho kutirata ukagenda ukarya uburozi bwabo mabi pipo muzajye mwirata mubakwepe ntibababone ariko ngunguki beya beya turi hafi kurangiza turi hafi kurangiza bea bea tuyuhagaze neza mu kibuguhacu komera cyane turi turikumwe nuko ati ako gakeke ko gatoya yo uri kukabona se aka gakeke rero tuza nyine tungana gutya ari kamwe urumva se kaba ari gatoya nyine ukarya kamwe mbese rero mba naguze nk'icumi nyine urabona ko ari gatoya nyine niyo mpamvu nyine nanjye mba naguze nk'icumi na kwambi kozi so gudu beya beya rakomeje arimo arasuhuza marie joye nuko beya beya rakomeje ati ni umucuruzi w'ibimeneka ubunyobwa n'amajyenefu y'ubunyobwa kami ati aya ma dosiye y'impunzi ibyo uzi byo ntacyo wabikoresha ijambo ibanga ry'akazi ntiryakwemerera hamwe nigeze mbivuga nanjye ndi porofesiyoneri narabigumanye gusa icyo mbambabwira ni uko ngewe personal ndabizi urumva se doke bivuga ngo aba banyarwanda birirwa babeshya abandi they can layi to me ntago ngewe bambeshya kubera iki kuko ngewe bansanze muri migarasi nagize access ku madosiye yabo ndayazi sodeyi kanu layi tu me i know them kandi nzi n'amadosiye yabo y'impunzi aha kabisi nta na rimwe ndabitirayinga mayi porofeshonarizimu ariko uguze mba ndi kubabwira nti ''niba mukinisha dompley w'imiyo koza amadosi yanyu ndayazi'' mwansanze hano urumva ndabazi ndayazi so don't even muba mubeshya nago nshobora kuba ndimu Lions e ati beya beya na shikirete zirimo baba data we umuforoderi wo mu muhanda Hanison. Beabe beya beya yasetse yatembagaye jean darke wariyo ati “Mukomera abaha hano mukomere mukomere cyane burijeti wase akomera komera komera cyane hobu wacu namwe bavandimwe mwanzi akarengane mugira amahoro kabisa twaranze akarengane kandi twarabuze sitopu noti mayineyemu tugomba kubishyiraho on the ondorekodi hakajyaho record kubera ko ibi bintu biri mu mateka my people we are part of history amateka nitwebwe ubu turi mu mateka urumva se rero muri record y'amateka tugomba gusigaho record ivuga ngo nubwo bwose habayeho kagame regime mbi ariko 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 mu gihe habayeho kagame isitani nubwo bwose yari yarifatiye abantu benshi benshi bashoboka abantu benshi barabaye bacakara ariko mayi pipo habonetse abantu habonetse abantu kanaka na ka na ka na ka bajya ku mugaragaro baravuga bati no no heluzi no mayi pipo mureyarize pawa yanyu mufite pawa power yo kuvuga no yo ni super power kubera ko aba bantu b'abakirimineri b'abadictatazi power yabo ibiri iri mu ko abantu babyemera babyemera criminal dictatorship abantu bose bakunama abantu bose bakunama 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 ariko iyo hahagurutsa umuntu umwe akavuga no ibintu birahinduka totari totari ni na gutyo n'abirabura muri amerika bavuye muri esikabaje kuko buri gihe ashakwa hahagurukaga umuntu akavuga ati no no inafu sa sufi ntago no ntago ndi ntago nzabyemera datsi iti endeni gahoro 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 ukabona ibintu birahindutse ukabona ibintu birahindutse kuva najya muri rezistanse kuva navuga ndabahagurukiye. ibintu byarahindutse byinshi cyane ndabyibonera abantu benshi babaye motive habayeho shanjoma nyinshi cyane n'ibi bintu bya diporomasi muri congo n'ibintu byo kuvuga bya nonenegotiyashansi n'abariya bakirimineri ibiki n'ibiki mubirizasiyo y'ahatari ibintu byarahindutse byarahindutse cyane kandi si ingenzi nyine gusa ubirimo hari n'abandi bantu benshi ariko icyo mvuga ni uko buri wese afite uruhare kandi ntukajye wibwira ngo yuwa no badi yuwa na fkingu ni umuntu muto cyane so small ngo ibyo wakora ntacyo nta efe byagira kuko nanjye kera nigurisha nagihabwa nibwira ko seyamu no badi yuno ndumwana wa no badi urumva se ndoke nta kintu nzakora iki ijwi ryanjye ngeri zagera he n'induzananyu mvu ariko iyo niyo pawa iyo niyo pawa yo kuvuga ukuri niyo waba uri umwana wa no badi uva no weya utari umukire nta kintu na kimwe kindi ufite ariko ufite ubumenyi bwawe ufite ukuri kandi wadesize kujya ku mugaragaro ukavuga ukuri ukoresheje umutima wawe ubwenge imana yaguhaye ubumenyi wafashe mu mashuri ukagira kuraje gusa yo kuvuga ukuri my people uhita uhinduka supa powa ndabibabwiye uhinduka supa pawa kandi wari umuntu usanzwe umuntu regira none se ngewe ni ikido sipesiyali natangiye -na ndi umunobodi nzapfa ndi umunobodi ariko se pawa yanjye nayikuye heye powe yanjye nayikuye mu kintu kiri so simple guhaguruka nkavuga ukuri to smprom peimporte consequence people gitamisi gitamisi ati my piople <laughs> beyabeya ati komeza uhagarare neza mu kibuga beabea ati bakwisa umusazi nabo bazasare nkawe ibyo bisazi nanjye bingeraho warahe bingereho ahe bingere titi gorome hobe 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 komera komera cyane jean darc de Warrior ati kuri kuri atwika kabisa imitima ibeshyi gakongoka ukuri ni supapawa kandi kugira abantu supapawa kukanabaha na supapawa mubigerageze murebe all wasadden umuntu wari nobody i somebody just because yahagurutse akavuga ukuri ukuri ni supapawa my people ni nayo mpamvu krimino digitatashipu n'aba bagitateri bose nta kintu batinya nk'abanyakuri ni nayo mpamvu babakurikirana ni nayo mpamvu mubona kanada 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 batwibanzeho byahatari hari abantu bambwiye ngo ni muri topu ngo ni muri topu y'abantu kaga visitari ishakisha muri kanada yo mbifata nka oneri mbifata nka oneri kubona umwana w'umukobwa w'umunobadi foromu noweweya jasi bikoze ihagurutse akavuga ukuri aderanja kirimo inodikita etashipa akayitesha umutwe mpaka bagakurikirana bakemvesise amafaranga ngo badukurikiye ngo mpaka no muri kanada none kandi akaba ari bo bari gufatwa abana b'imana sha bakomeze badukinishe bakomeze badukinishe hari ku imana izabereka ko ibara ishingufu kandi ko ukuri kurusha ingufu amafaranga yanyu yose imbunda zanyu zose n'ibinyoma byose mwa disitiribuwe ku isi yose ibyo byose imana yacu izadukoresha iduha imbaraga z'umwuka zo kubahangara no kubatamaza no kuvuga ukuri gusa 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 maze bigaragare ko imana irusha satani mukorera imbaraga nk' beya beya hatera ariko ugomba kubyara rejimu pe kandi nzaba maremare wa bombi wa rayiyo wivuga shayi iwacu haba impanga wabona binanabaye we doni viyamu bi pureyi widasitari uzi ukuntu mbona kwebyi abagabo hehe iyo gahunda ntayo mfite shanimu kancu ubu se wabona igihe cyo kujya muri rezo itanze ukabona n'igihe cyo kujya kubyarara mu buzima ugomba guhitamo mu mugomba guhitamo uko nta muntu ushobora kubigeraho byose hari sacrifices umuntu agomba gukora urumva adashimira cyane abatubyariye n'ababyaye ariko ntabwo umuntu ashobora kubikora byose ntabwo umuntu umwe ashobora kubikora byose ugomba guhitamo kimwe rero urugamba ndiho narwo rurakenewe n'abana nabo barakenewe ariko iby'abana nabihariye abandi urumva ababishoboye babikora nanjye nkora nkorurinde rugamba nkora turuzuzanye ubwo bamwe bazaba babyaye nanjye nagiye ku rugamba ati endi ovu dedeyi ndikurwanira abana b'ababyaye yuno wabintu burijituwa se ati ufite icyaha cyo kuvuga ukuri na se serafatwa hirwa yubahwe yihangane yigeze kuvuga ko icyaha ko ari umushyiru nawe akemera eee banashaka bisi

burije tuwase ati beya beya wacitswe uze gusubira mu kiganiro kirangiye mu kanya ntushake wumve ve harafu honyine tuva eme nkahureka ya matsiko jean darike wodo woriyore eee ati beya beya ndahageze nuko titi goromina tikaga ubwonko bwarasohotse yo sinzi vurema sinzi ibintu harimo sinzi ibintu harimo ariko uriya muje nawe ubwo mu musengeri ngaho namwe ni murebe ibi ni ibiki we kiriya ni igiki mu mutwe we umutwe warasadutse neza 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 mbeya beya tuwuse ngewe singe ndeba cyangwa ngo numve ko agonyori warayi nagenda icyo gihunyira daniela monorin ati nange ndahari buri tuwase na beya beya mubimenye Nuko ko bea ve ati wa churekare kanuza tu miri chichimbo mbure owo sa gogo akoka ye mishi ye me yekuzano muri bombardamenta teringiye we to record it will be on the record na hera muri childhoodi. na hera muri chald hudi oronbas na mubugiri na anko kubigiri nukorelo one day you know niba wanyu nyina arabicaza ubwo nyine agiye kubabwira amakuru y'ukuntu mwabayeho nyine n'ukuntu kera mwabagaho nuko agiye abagiye kubabwira arababwira ati eeeh turavipuro yari yacu turavipuro nshya yari yacu mayi pipo uraba turi mu kwezi ko kwizihiza aniveriseri yange yo kanyayi wagira niko unavutse uzi ko unavutse kabgayi icyo gihe mama yakoraga muri tarafiporo we na hehe hehe navukiyemo ngo mama yakoraga muri hehe hehe ngo akazi ke ngo kari hehe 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 navukiyemo hehe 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 ndabizi ndabizi hari ibigarasha biri buze guhita bivuga ngo mama yakoraga muri tarafipuro kubera ko tarafipuro nyine yari yari iyo kwa anko nyine ubwo nyine yari yarabonyemo akazi kubera ikimenyane kubera ko tarafipuro yari iya anko nyine intamwe murabyumva ari iya papa wa anko ariko mpayi pipo tujye twisekera rwose tujye twisekera ndanyeramo nirina ati abongera kurusha rombi buri ji tubase turavuga hehe ahubwo beya beya ngena rikuritobusi birakure birakorogarida eeeeh bweyemayire bukomere cyane bukomere cyane kwa mwemayire niho merutse gukura inkuru y'ukuntu umuswa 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 mukuru ngoherutse kujya kwa ombi urumva se ngo arababwira ngo ngo abakongore n'ibitonde n'ibikarume kanyu imagine mu bucakara arashaka ko abakongore baguma mu bucakara hanyuma ngo arangije ngo aranavuga ngo ngo mu rwanda ngo ngo abahutu ntibatora umututsi urumva se sinzi rero niba ariyo ingengabitekerezo bafite ariyo kuegisipilika ko abantu bazajya bahora mu bintu by'imbunda byo gushaka kuyobora abantu ku ngufu no kumara abanyafurika ngo bakomeze ah, bakunde bategeke kuko mu mutwe wabo bavuga ngo ngo abahutu ntibatora abatutsi kanyw imagine iyo, iyo ideology none se kaga harya ntatorwa 98% eight percenti njyewe naho ise mvugani buriya nawe wasanga ari umuhutu we kubera ko se niba atorwa na intiyeti pasenti mu rwanda kandi abahutu badatora abatutsi ubwo bivuga ko ari umu muturi yo mpamvu na bamutorane intiyeti pasenti iyo ngengabitekerezo mu gihe twebwe tuba duharanira meritokarasi muri meritokarasi igihugu kigendera ku mategeko ni gihugu kizaproteja abantu bose niko guproteja minorite waba uri minorite waba uri majorite igihugu kigendera ku mategeko abantu bose barareshya kandi turi muri meritocarasy waba uri umuhutu waba uri umututsi hariho freedom of speech ugaprezante ibitekerezo byawe abantu baguhitamo bakurikije ibitekerezo byawe ariko kwiha kugira iyo filozofi yo kuvuga ngo abantu bagumye muri tribalism bari mu bututsi bwabo bari mu butu bwabo barangiza bakagirana ako kantu ko kuba complex se ngo abatutsi ntibatora abahutu abahutu ntibatora abatutsi donk bazaguba mu ntambara kanywa imagine ni ukuntu abo bantu batekereza niyo mpamvu rero baduhoza mu ntambara aho kugira ngo tubeho ku butegetsi bugendera ku mategeko abantu bose bareshya abantu babeho mukuri ufite ibitekerezo ibizima bivuge ales abantu bamutore bakurikije ibitekerezo bye bagashaka kuduhoza mu ntambara bari muri izo ngengabitekerezo byabo ngo ntibatorwa kuko ari abatutsi ariko rero ntabwo abantu batabatora kuko ari abatutsi babangira ububi bwabo abo batutsi se abahutu banze gutora n'ibande abakandida umuswa yazanye bakanga gutora n'ibande gasana kanyu imajini gasana umukorabo wa kiringimashini niwo avuga ngo baramwanze kuko ari umututsi aba utundi bamutora kuko ari umututsi kanyu imajini undi ninde umukandida we wundi ninde nyamwasa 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 kiringimashini nyamwasa kiringimashini bamwanga bamwamagana ngo bamwamaganye kubera ko ari umututsi kanyu believe this nansense undi mukandida wabo ninde kagame kagame intore barusha kwica nyakwica kwica no gusahura no kwiba muri kongo ibyo ni ibiki none se abakandida banyu bazima abo batutsi bazima banzwe bazira kuko ari abatutsi gusa n'ibandi tujye duhora tubyamagana my people tujye duhora tubyamagana rwose move ifoto ugire rero turangize kuyavuga si ko kuyamara kabisa hano hari komatere nyinshi sinzi niba twazirangiza mwakoze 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 ariko kabisa tuzakomeza tuganire wa gatanu itaha rero muzabe muhari donke murabona ko uriya mujene bonere umwamba ari muri rezisitansi y'abakongo kandi ari muri kongo arimo arareportinga ku bizabikubiri kubaho arimo arakurikira arimo arasansibiriza azagaruka nk'uko yabidusezeranije vandura diporoshe iki kiganiro tugikore noneho poroporoma atubwire uko byifashe muri kongo mwitegure mwitegure gufasha abakongore muri rezisitansi yabo ture ineza batugiriye ineza bagiriye Abanyarwanda generation after generation bacumbikiye benewacu b’abanyarwanda bacumbikiye abanyamurenge barangije bacumbikira benewacu b’ababanyarwanda bacumbikira bahunze muri 94 na gihe batitwaye neza ubumuntu kimunu bagira abanyarwanda it's our turn my people kugirira neza kugira neza abakongore kugira neza afurika yose dufasha abakongore bari muri rezistanse konture kagamisita tubafasha gutsinda dufasha kagamisitani kwihirika my people igihe ni ikingiki kabisa tubafashe bagere iyo bagera freedom yacu ni freedom yacu urumva se freedom yabo ni freedom yacu ni uku daniela monorina atiyu enayi toke sho ibuka esperance tunga ashaka kukubona utaza akarakara babimwibutsa akanabihakana yari bwa mbere nda arambura bwa kabiri yarambonye twarabonanye n'amafoto arahari nyuma mwumva mu madosiye ya feke y'umusizi bahati mba very very disturbed arangije arabihakana kuri kuri facebook ko yanshatse ko yaje vankva akanshaka koko twananonanye n'ukuntu kera yanyandikiraga arankunda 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 cyane batangira banyandikira wambwira urukundo rwa hatari arabihakana we arabihakana mba waburije yo gutangaza mesaje zibyerekana aramwarwa bya hatari ariko sha muribuka muribuka byahatari dore ni kuri iyo durama byahereye ndavuga nyuma y'iyi durama niho nakoze dekararasiyo ndavugane abanyarwanda baza vangwa ku finifini nta wundi nzongera kwemera guhura nawe sinchaka kubabona sinchaka guhura namwe kubera ko ndabirambiwe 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 ipokirizi ni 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 ibintu by'ubutiriganya n'uburimanganya sinigeze ngewe mbaho muri rorasiyo ipokirite mbana n'umuntu kuko mbishaka kandi kuko mbyishimiye nta kintu mushakaho sindi kumuneka sindi gushaka kumuhemukira urumva se nta na rimwe nigeze ngira amikiye na rorasiyo ipokirite mu buzima simbona impamvu rero nakwemera abantu baba ipokirite bacakara ba kagame baba buri gihe bari mu makwepa bari mu kuri manganya gusa hanyuma wande inka ziro turva mu bintu ntazi aho nahise nkora tangazo ndavuga ni abaza kuva kazi yewe ntago mbazisi nshaka kubonana namwe ubu ngubu kabisa ndakubye ambarwo ndadekereta ambarwo ku bajene bose bazaza vankuva bakambwira ngo duhure fini nta n'umwe mura nawe urumva se evidama harimo za egisepsiyo namwe murabyumva bitewe nyine n'abantu aba ari bo na komporutomu ariko kera nari so openi kuko nk'uyu mujene ni ahantu namwe muzi nari muzi kuri facebook gusa haa yasabye ko duhura bihuriye kuri facebook gusa aaa mayigodesi ndemera karekare mukomere mukomere cyane rero nahejo muri redifuziyo kabisa turi kumwe kandi ubwo vandarudiporoshe muzabe muhari abakongore batubwira ibyabo boner Muhamba azagaruka ni ukumatiyasike yagwa ati kibabaza charize ibifubaga ni ni byinshi hano muri canada na yuwese kandi birive ukuntu byari byinshi muri DC muri rwanda deyi uzi ko burya abanyabibazo babatoranyaga mwarabibonye mwarabibonye ko sale yari yuzuye ntawasi ntawasi batwiyeretse bishyize ku mugaragaro babyeretse ko ari abasapota ba krimino dikitatashipu bagiye kukuriya ngo ni wowe ni wowe kandi ari impunzi barahunze n'arababwiye n'arabateguje kandi nshaho murakina n'aya masosiyete wande bazareba ngo fekurefu jizi n'ibande bazabasangamo n'imwe kugira ngo mu bahunge mu bahunge mu bahunge bagume muri iyo ntuza muri iyo nzira bihaye kujyamo y'ugufasha kriminodikita shepu i rwanda kandi babayeho muri furidomu muri demokarasi muri canada Amerika bishimiye kubaho muri na Amerika muri furidomu muri demokarasi ariko bagakomeza bagasapotinga kriminodikita shepu mu rwanda mayipipo ibyo bintu koko ni ibiki ubwo koko ibyo bintu si ubugome ariko ibaze kwishimira ko wowe ni nko kubaho muri karitsiye nziza ya hatari ibintu bimeze neza ari amahoro byose bigenda neza ngo wuba muri karitsiye nziza ariko ukaba muri karitsiye nziza buri gihe uhora ugambanira abakene baba muri karitsiye ya feki utifuza ko bazava muri ubwo bukene no muri ubwo bucakara kandi wowe wishimiye kuba muri karitsiye nziza ariko ntushaka ko hagira abandi bagera muri iyo karitsiye nziza twebwe rero icyo duharanira ni uko u rwanda narwo rwaba karitsiye nziza ariko wowe muri karitsiye nziza muri kanada ukabaho ugambanira ababa muri karikiye za feki udashaka ko bo bazigera bazamuka ibyo bintu ni ubugome ariko kandi imana izabahana pe mm. kuko se ibaza ubugome bwo kuba muri canada muri freedom muri demokarasi wowe ugakomeza ukorera dictatorship ngo bo bagume mu bucakara no mu bukene ibyo ni ibiki ni ubugome ni ubugome abantu babirimo rero muri kanada na amerika yokarama isikami intu navuze ngiye we the best punishment panishimenti nuko babashypinga bakabohereza muri kagame isitani bagataha rwose dasi the best panishimenti bakajya kubaho muri icyo gihugu bakunda bemera bakorera kuki bari muri kanada na amerika why ni wayi ni nibatahe daniela munori nawe kose kama ariko ruwize ubu nzabukunde nigire nteko turaza gusaba ferwafa yirukane ruwize sha nababaye ndongera ndababara niko tuzibuka tuzibuka ko abafobaganyi abantu biswe abanyangarakata kubera politike yabo mbi batumye umukinnyi ariko ibazisha uyu hari ibyaha hakaba n'ibyaha mu buzima ibaze nk'iki cyaha cyo gutuma umukinnyi ava muri rero siporo akajya muri kiyovu akajya muri kiyovu ibi bintu koko disi zo ha burekingi ibaze gutuma umukinnyi ava muri iyo siporo akajya muri kiyovu kubera ubucakara umukongore ntashobora kumanifesita puse duho mu mahoro i rwanda ariko abanyarwanda bo bakumva bazafata imbunda muri kongo ngo bakarekana amaduro zabo muri kongo bakoresheje imbunda igitutsi mbatutse tutsimba ku mutima ni grave ntishobora kukivuga mu kanwa donker byababara cyane kuko ni igitsutsi nyine namwe ariko mbise abamaza samuthingi in mayi heri in mayi hati mbese abamaza yo ari komenti nyinshi cyane ntabwo turi buta ntabwo turi buzira umuze mpande ishora byose beya ati iwacu nanjye natangiye kwandika igitabo nzaguwu soma mbere yuko ngisohora warayi iyo ni serivisi ugomba kunyishyurira mva nshya gusura umva azafate igihe cyane nka gusomera igitabo nka reviwinga foru furi datsi datsi apeyidi serivisi eee yukeni hayi ami hamuke w'idati daniela monoridati tubatangatange ntabwo uri umwana wa nobudi yuwe nayi toki sho urembeje abanyarwanda isi yiyahuye kubera ubutindi yishwe na warage uganda warage eeee ibyo nabyo ni ubugwari ngo ntiyahinga ntiyahinga kugira ngo abashe abana be yibereyeho ubusonga rero n’ubugwari gusa bagahitamo kujya mu ntambara gushoza intambara kwica abantu aho kugira ngo ngo bahinge bitunge babeho mu mahoro MC ukuri kuzatsinda nukongera vorime eba na twabatsindishije ukuri gusa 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 beya beya tiyo kagame isitani ntacyo izagutwara warayi izaba yararindimutse kera naravuze ngo bazangeraho mbere yo kongeraho bazahere kuri bene wabo bose mbere yo kuntekereza urumva se beya beya tuwacu kubyara ni insogonde ariko insogonde heeeeh ariko shira umuze gushukana si ingembo mbona abagore batwita amezi cumi n'atanu noneho wakiramo ngo rejimbo ubwo n'imyaka ibiri utwite weeeeheeeeh data we purizi purizi nzaza kubufasha kugeza bagiye muri materineri wa murashu kana murashu kana murashu kana iyo gahunda na na gahunda nkwepa mu buzima nk'iyo ngiyo eeee ndabikwepfa nshapu bea beti kagame isani ntabwo ashobora kwemera iyo serivisi ya bombarodoma intelectuware uriya se nonni se amenyereye kwicana gusa nta intelectuware nsharenger ati ngo mama wawe yakoze muri tarafiporo nyine yakoze muri tarafiporo bane ariko ntabwo byari ku kimenyane ngo kubera ko tarafiporo yari iya papa wa anko ntabwo byari ku kimenyane akazi yari agashoboye ati uriya muswa ntago akomeye mu mutwe waraye ngenda arumiwe ibaze kujya kuri puratifomu y'abakongore kuntu twe tujye kuri purafomu zabakongore tugiye kuba motiva tugiye kuba bwira ukuri tugiye gutamaza kagame tugiye kubaha ibintu byabafasha byabafasha nabo kwibohora we akajya kuri purafomu z'abakongori agiye kubaboha kurushaho yagiye kubaboha kurushaho mu itonde mu cyeceke amerika biki n'ibiki yagiye kubaboha kurushaho biriya rero nibyo bikwereka aho umuntu ahagaze ntacyo yabahishe yaberetse ko

yari ariko ngewe muri nshimirimana mvuga ni umuswa yaratwiyeretse ariko biriya n'ibigaragaza ko burya rero domene ziratandukanye sepapa siko umuntu yize ngo raw drow azina ibintu by'amategeko ko ashobora no gusimbukira muri politiki agashobora n'ibintu bya politiki ahubwo aha rero ni abantu bagombye kwemera politiki ni domene yindi politiki ni domene yindi ntabwo bivuga ko ushobora mbega kuba ufite dipolome ufite na za phd uri biki n'ibiki n'ibiki ariko iyo ni domene yawe ntabwo ari muri domene politike noneho ugasimbukira muri domene politike ugatsindwa bikakunanira pe umuswa rero yaratsinzwe muri politike ariko ukuntu ari n'umuswa nta n’ubwo aramenya ko yatsinzwe muri politike aracyavuga daniel muntu atuma yerekanye ko ari umuswa ijana ku ijana ntabwo abatora batora ubwoko batora ushoboye ubwo rero uriye yemeje ko abahutu barusha ubwenge bwo kuyobora aaa abaswa gusa kanyu imaji ni uwe mukandida yaravuze ngo bazatwereka abayobozi nyabayobozi niko tugeze muri twenty twentyfour ni abahe bayobozi bari batwereka ni abahe bayobozi bari batwereka barangiza bakare ngo abahutu ntibatora abatutsi ngo batutse ntibatora abahuta ni uwuhe mututsi muzima yerekanye abantu bakamwangira ko ari umututsi yerekanye abarideri abantu babapingira ko abo barideri yatweretse ari babi ari bo ba kagamisitani ari abakorabo babicanyi nta muntu ushaka abarideri nk'abo ngabo arangije aho kugira ngo barebe kiritike bamuhaye ko abarideri yatweretse ari feki abakorabo ba kagamisitani abakorabo babicanyi baratangira bararimanganya barahimbahimba ngo babanze kubera iki kubera ko ari abatutsi ari we ahaha acacaca amamamama ariko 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 yewe bea bea ati ntago tuzatora ubwoko tuzatora rutarara se ko bama yatoye iwe se abaswa bakubwira ngo bama ni imvange pureshite pureshite ati bombarde mentere dutuweri niyo ya mentere dutuweri uriya ntiyayemera kuri ntazujuje nagende kurasana no kwicana nibyo ngibyo ashoboye se beya beya tinyamwase aho tu seninde wamutora keretse ari ukumutora kugira ngo ajye mu buvumo si nk'ibyo byose reba abakandida ba perezansa hrnc nta nisoni ishyaka ntarebe babwiye kuva kera nta murideri mufite mushobora ushobora guporotoza umurideri w'umwicanyi kandi turimo dushaka kwigobotora ingoma y'abicanye mwarangiza nta nisoni mukazana Deri w'umwicanyi aho kugira ngo bumve ko abarideri bari kuduperezanta hari abarideri do pakotie batazi politike politike do pakotie politike y'amoko politike y'abicanyi ubugome n'ubugambanyi gusa barimo baratuzanira abicanyi abantu bamaze abantu ngo nibo barideri ngo twagombye gukurikira ngo nibo bazarwanya kagame twavuga tuti twebwe ntabwo dukurikira abicanyi ntabwo dukurikira abakorabo b'abicanyi bagahimbahimba ngo kubera ko kubera ko ukagira ngo hari uwo barusha ubututsi ukagira ngo bafite monopole hari abantu hanze aha ngaha rero bigize abatutsi kurusha abandi bihaye monopoli ku batutsi bihaye monopoli ku rukundo rw'abatutsi bihaye monopoli mbega nibo mbegaye nta nisoni tuzaba tamaza tuzababwira no helizi no tuzaba cerenjega tuzaba bombari do enteregitoruma aho bakwirwa batsinzwe kandi batsinzwe ku mugaragaro batsinzwe n'ukuri gusa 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 yo yari yerekanye kandi yarabyerekanye ko politiki ari zeru ntazubire muri domene ye rero ariko gutesha abanyarwanda umwanya kubera ko abanyarwanda barasafarinze bihagije nta bandi baswaga dukeneye muri politiki horumva se marie joye ati louise enjoy your coffee mukomere mukomere cyane sha mugire wikendi nziza rero mugire wikendi nziza burigite waseti abashaka gutera itabi no gupunguza abaginga ibisahiranda ndana ubwonko abo ni bo batora abanyamwasi egisagiti nta mfura n'inyangamugayo zakurikira abariya bicanye neva dada nsoveri ati merisipure misiyo yuno daniela monarina ati ndabyibuka cyane warabakatiye uretse ngewe ofukose yuno you know it you know it urumva si ishobora kurejegitinga abantu b'imfura why urumva doze are my people ariko abanyanga arakata bari hanze aha ngaha nta nisoni baba ntago tuzi ibibagenza ntago tujya tubona defend ibintu bizima ariko ngo barashaka guhura nawe ubundi se baba bahura nawe kugira ngo ibiki ni bike kubigize intasi gusa ngo barimo baranekera criminal dictatorship bari mu mahanga babayeho neza muri diyasporo ariko baracyazerera muri akitivite za kiriminodikita etashibu ubucakara mu mutwe renga ya yo guhanga ingana n'abacakara mu mutwe wa abatindi ku mutima itsinara hapeningi itsinara hapeningi beya beya zero zero pfu komera komera cyane atituye ahizo ipokirizira agatsindwa oya kabisa ho kubaho muri rurasiyo ipokirite afaza ntugire rurasiyo nimwe urumva se ntugire rurasiyo nimwe rwose ho kubaho muri ipokiriza beya beti vandorodi kabisa vandorodi murahari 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 turi kumwe turi kumwe my people rero kuyavuga siko kuyamara kuyavuga kose kuyamara na vandaridiporoshe tuzaba duhari ke kamati kuvuga ukuri ubona uti ikibazo cy'abanyarwanda ubona ari ngombwa kubwira uwo mugiye kurwubakana ubwoko twatutsi mwitirirwa cyangwa kuba ari umuntu w'umunyarwanda birahagije absoluti mugomba kubivuganaho kubera ko ni ibintu byateye ikibazo gikomeye cyane muri sosiyete nyarwanda kuri njyewe rero numva ari ibintu abantu bagombye kuganiraho iyo tuba tugifite umwanya mba mbatereye igiparuki iwacu yuno niba mbere yo kurongorana baravuganye ku bintu by'amoko mba mbatereye igiparuki iwacu n'ukuntu iwacu babwiye aaa birasekeje birasekeje cyane yuno ariko mu gitabo cyange cya mbere ndababwiye darama z'iwacu kubera ukuntu nyine iwacu bafite amoko atandukanye n'ukuntu hari amafamiliya yahuye adahuje na gato darama zabayemo uyu none ukuntu twakuriye muri izo darama nuko rero mwumva ari ibintu abantu bagombye kuganira mbere noneho rero n'ukuntu ngewe nigeze kubaza iwacu ugasanga bo ari ibintu batigeze baganira na rimwe na gato mbega biterwa n'ahantu umuntu ageze ariko nibaza ko mu gihe tugezemo ugomba kumenya aho umuntu ahagaze kugira ngo wumve n'icyo abitekerezaho na filozofie ye wumve niba we ari impotanti cyangwa se atari impotanti niba ari iyo ayidentiti ayifite cyangwa se atayifite urumva se kuko kugira ngo wumve nyine niba mubihuza urumva se kuko niba ari umuntu uri muri ekisitiremizme ye ashobora yenda no kuba yakwibeshyeho hanyuma ukamubwira ikindi urukundo rushobora gupfa kubera ko yenda yakwibeshyeho rero nyine numva numvarishije cupula yagombye kuganiraho nk'uko abantu nyine bamenyana baganira ku bindi bibazo byose kugira ngo hatazazamo icyo kibazo abantu bazabe barakiganiriyeho anavance bamenye naho buri wese ahagaze n'icyo abitekerezaho n'uko abyumva nuko mbere yo kuzanamo abana noneho rero umuryango ukaba confused even more cyangwa se umuryango ukazasandara ukazasandara kubera ko abantu batigeze icyo kibazo bakiregra anavanse kuko icyo ni kibazo gikomeye cyane kandi mu muryango gikunze kubaho ikibazo rero ni kibazo ku gomba kuregra anavance urumva se kabisi yo mayipipo ni aho ubutaha rero mesaje z'inzi zisigaye kabisa ngiye kuzifurashinga ni uko nkasigaye dukomeze buri gihe tuhasatseho ubwo se kera byabagaho kekami kubwira ubwoko bwawe ukunda mbere yo gushakana we ngewe iwacu bambwiye ko ntabyo bigeze baganira su amutinkingi ko bitabagaho cyangwa se icyo kibazo cy'amoko yenda icyo gihe bitari bitari so important kubera ko iwacu n'abababajije niba baravuganye iby'amoko mbere yo kurongorana barambwira ngo they never ever ever eva about it ngaho nyumvira so my people kwavuga si ko kuyamara murakoze cyane turi kumwe turi kumwe turi kumwe naho ubutaha asante sana wacu hashitaga imana turi kumwe turi kumwe tubanye mu mucyo mu mahoro mu munezero tubwizanye ukuri gusa gusa iyo ngewe nizo rureshashibu nkunda nizo rureshashibu umhoramo uwo waba uri wese uri inshuti yanjye ngomba kukubwiza ukuri nawe kandi i umbwira ukuri nagonganye n'abantu benshi muri kino gihugu just kubera ko mora nivugira ukuri aho ndi hose don't don't care care who is in front of me kenshi cyane nafatwaga n'abantu bo kwa kaga aho kaga ndimo navuze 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 kumbe ngo muri rumu ngo harimo abantu bo kwa kaga abantu bakantera imigero ariko ni zo bayita aroke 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 wa ibyo ndi kuvuga ni ukuri washu rayike ngura ari umuri famiye ya kana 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 kankubaranyumva so wati ntibabyumve nibagende kubi ripotingi ariko murabibona neza ko umusaruro w'ukuri turi hafi gusarura mayipipo tuzasarura ubwigenge amahoro ubukire umunezero tuzasarura imana tuzasarura ibyiza gusa kuko uwubatse ku kuri ntajya na rimwe mu buzima ari abazareba kuwa gatandatu ku itariki cumi na karindwi gashyantare demivendekatire mugire weekend nziza imana yaco bamenye muri byose muri byose people dore koze dore igitabo dufashe abaturanyi dufasha abaturanyi people hanyuma rero njyewe muri nzira nyimazemo imyaka n'imyaka idsindatiya sinda imbaraga si ndati mbaraga kubera iki kubera ko ngendera mu kuri gusa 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 uyu mwaka mba igitabo cya gatatu cya gatatu kizaba ari rurangiza kizaba ari rurangiza kizaba kivuga sipirituwalite filozofi yanjye kizaba ari igisubizo kizaba ari umuti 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 ku bibazo by'ubunyamwatswa bw'abanyarwanda mba afitiye umuti my people igitabo ni sipirituwo igitabo kizafasha abantu kuzamuka kuzamuka mayipipo mu byitegure beya beya icyo gitabo hejuru y'imibyaro kaveri de kongore kabisa nabwiyeho nana disi izi nyubuko ndi amupomoringa evuriweya icyo ni igitabo cya onana kabisa buri wese aho muri wese aho muri hose mukigure mugi poromotingi mayipipo twiture neza abaturanyi dukore icyiza. kugira ngo witeganyirize ejo hazaza isengesho ryiza mayipipo isengesho ryiza ni ibikorwa byiza ibikorwa byiza uyu munsi niyo masengesho yonyine dukeneye gusenga ntayandi masengesho akenewe amasengesho akenewe ni ibikorwa byiza mayipipo duhaguruke dukora ibikorwa byiza tuvuge ukuri aho turi hose tuba abanyakuri iryo ni ryo sengesho wasigaye imana yacu n'imana ntibera zaturenganura aho twarenganye hose abarenganye bose imana yarabibonye izaturenganura mpayipipo murakoze murakoze cyane uwo muti tuzawunywa twese uwo muti uzarebana uwo muti muzawu nkokwineza kandi muzawukunda cyane kandi abazawushyira mu bikorwa uzabakiza ni igisubizo ni igisubizo byantwaye imyaka n'imyaka gukora risaci no kubishyira hamwe no kubishyira mu gitabo ariko mayipipo ibi bizaba ari umurage wanjye kabisa ari taje tesita mayange murakoze murakoze rero mugire wikendi nziza kuyavuga si ko kuyamara mayipipo Torekone Torekone, Bizu Bizu Bizu. Yeah, we're there. Yeah. Thank you, thank you, thank you. Murakose, Murakose, my people. Morakoze. Thank you. Money.